Nshuti yanjye ndagutumiye muri nkuracu nziza ya Dorcas na Paterne. Twasoje Dorcas ashaka gutoroka amaze kugira ubwoba nyuma yuko amaze kubikurikirana we na pa yarashinzwe kurira urwaye ufite ikibazo cyo mu mutwe. Turuka neza ashaka gutoroka kugira ngo itegendera yageze hasi asanga ibijya mbere. Famiya muzamigo yoyehuye n'ibihombo muri business zose bakora ndetse na telefone zari zigicicikana buruko telefone yinjiye bakabwira ngo ni igihombo nyine. Byose byari byabereye rimwe byahiye ibindi byayoyotse mbega ibindi byanze. Ndibuka neza ko twasoje twese dufite amatsiko menshi. Ese ibyo byatewe n'uko Dorcas yaba yaryamanye na Paterne bakabikurikirana bakabigurutsa ari cyaba kibyihishe inyuma se ku buryo baramutse baryamanye nk'uko Paterne ngo Dorcas bakimuha akazi bari baramubujije ngo ntihazagire umukobwa ari wese wasambana nawe. Nibyo byaba biteje ibihombo se imishinga yose y'ifamiye y'abaherwe. Ndagutumiye rero muri iki gice niba uri mushyano ukora kuri subscribe inkuru zacu ziba zirimo ibintu byinshi nta gihombo uri bugize. Ikindi kandi uraza kugira ibihe byiza natwe kwere. Ikindi itandukaniro ry'izi inkuru nuko zitandukanye n'ibintu byo kureba kuko zo uzikora urimo no kwikorera ibindi ntabwo zigutwara umwanya. Abo tumaranye igihe izakadasohoka mwe murabizi ni mu mabara yose. Namwe kandi mugiye kuduha subscribe mwe mwibuka gusharinga mwe mwibuka like mwe mwamaze kugera kuri WhatsApp. Niba utarahagera shoko nyandikira guteranya 58 75 55 95 nkaguha link ukinjira muri groupe y'umuryango usabana wishimye kwere. Uri kumwe na Clément rero aha ni mu nkuru z'urukundo mix. Shutu neza amatwi nabanyuzeho bose bari bavangiwe buri wese ari mu bye ubona bya mucanze akizengurukaho nta n'umwe yigeze nambona. Naragiye ngera mu rugo kwa musaza wanjye Christophe byari mu gitondo. Muramukazi wanjye yaratunguwe kumbona muri ayo masaha ndavuga uwera abajije ambajije mpita mubwira ko akazi nakaretse ndashaka kujya iwacu mu ntara ndashaka kujya mu cyaro. Bose bahise batungurwa bumvishe ayo makuru narimbazaniye bari kumirwa bitewe n'uko bazi amateka yanjye mu cyaro. Niba utarumva igice cya mbere uraza kucyumva harimo ibintu byinshi cyane ariko Dorcas waba uretse gato nkashyira ibintu byanjye ku murongo ubwo se ugiye gutyo rega ntabwo bakwiyumvishamo nkakujyana tukabasobanurira. Ariko ubundi byo twikorana nabiganiriye Dorcas musaza wanjye muramuzi Christophe uko yabaye musaza wanjye yakomeje kunyinginga no kungira inama ibitekerezo byanjye uko nibutse ibyo nakoze uko twabigurukije na pa umutima wanjye ntago wari uraho ngaho nari natangiye gutitira numvaga abana bamfungisha ahubwo siyo mpamvuga ngo abakire si abantu nahise nicuza. Ubundi ubu kukinanyuza ahangaha kukinanyuza kwa Christophe kwa musaza wanjye iyo mpita nicira nkahita nigira ahandi kure amafaranga ko nyafite yo nakoreye mama yanjye ko itsindagiye ubu nari ndi mu biki amafaranga se nayakoreshaga ikika kuko niba ibyo nakeneraga byose kuba nakenera mama wa Paterne byose yahitaga binkorera ntankate n'umushahara niyo mbese ngo nzaba umwana mu rugo. Hanyuma muramukazi wanjye rero umugore wa Christophe ahise amuhamagara mu cyumba ubwo twari mu cyumba babiri gusa. Dorcas numishe umbwire ibijya mbere kuri ubu numfate nka muramukazi wawe mfate nka mwene wanyu wari umuvandimwe wanjye uri inshuti yanjye sibyo uri inshuti yanjye akadasohoka nahise nikanga nyine nawe urabyumva iyo umuntu atangiye kuganiriza gutyo agira ngo wivemo umubwire umutima wanjye watangiye gutera mu bundi buryo. Nibyo ariko numvaga mu mutima wanjye aremereye nagira umbwira wenda akabimfashamo siyo mpamvu abantu benshi si bajya bananirwa kubika amabanga nyine biba byamuremereye agashaka kuba bibitsa wa undi nawe byamuremerera yabwira undi ngo kuki wabivuze ngo wamvuyemo ngo uri inshuti mbi wese ko byari byarakunaniye nyine kubibika. Nanjye numvaga mu gituza haremereye rero Dorcas arakomeza kutubwira umutwe wanjye mu byinshi ntibaza se ndahera yamubwira ibibintura numvaga ari nk'inzozi we ari nk'inzozi numva nakanguka nkabyuka nkasanga atari ukuri nyine ari abantu baba bazi kubaza no gukurikirana ibintu iyo yarambajije Dorcas ariko urimo urampisha ariko ko niko kureba mu maso nkabona umeze nk'umuntu uvuye kubigurutsa nahise nikanga numva ngize isoni n'ikimwaro. Ese uwo muramukazi wanjye abibwiwe n'iki nashatse no guhagurukira ngo yisohokere nanze kumubwira mpita mukurura agaruka mu cyumba. We erega wera Dorcas erega niba ubona atari ngombwa kuba wabimbwira ibyo nta nicyo bimbwiye njyewe oya none nyine njyewe sinari nzi icyo namubwira Dorcas arakomeza kutubwira uko nshatse kugira aho mpera ngo umubwire amagambo nkayabura ikimwaro. Ariko Dorcas isanzure nta kibazo ntibikugorore ndumbwire cyangwa urashaka kumbwira yego oke ngaho hera ku murongo mbwira niki gitumye ureka akazi mu buryo butunguranye nk'uko nguko kuki se ushaka kwigendera kuki ushaka kujya ahantu kure byari ngombwa ko ibintu mbihera aho byahereye nkabimubwira byose
naramubwiye byose ndamubwira ndamubwira ngeze naho naryamanye nyine na Patrine ho nareraga icyantunguye muramukazi wanjye ni yigeze nikanga cyangwa ngo ubone ko hari ibintu bidasanzwe namubwiraga erega duruka hari umeze nk'uri muri prison ibyo rero bijya bibaho umuntu agacikwa ni ibisanzwe kare ubuje ni se cyane umubiri amafiriti nyine ubwo yari yakugezeho sinabikugahira rwose oya ariko nge nene narabikozeho ariko nasanze ahubwo icyantunguye nasanze ndi isugi none ninjoro nibwo bansugiye ubwo se ubwo ko nta bisobanukirwa nari nari ngiye kwivamo sha muramukazi wanjye wera ahita nkurikira nambwe banze umbwire byose byo ni ngombwa iyo ushaka gukira nyine uburwayi uragenda ukivuza ukavuza gukurwayi namubwiye ibyo urushako rwanjye rwa mbere mwibutsa ukuntu bajyaga mu cyaro bamwita ngo ndi mdaya mubwira ukuntu bavugaga ko undi umwana muto ngo banshatse nta n'isugi mubwira iby'ubuzima by'umugore mukuru wamuze gakwandi abumvisha igice cya mbere barabizi mubwira ko yambwiye ngo nindamuka mbonye umugabo nzamubwira ko ntigeze nshaka none se duruka urimo urambwira ngo imiterere y'umugabo wawe wa mbere w'umusaza n'uyu pa ngo baratandukanye uyu Patrine urera erega nge biranyobera nigeze kubikoraho nyine ariko kuri pa biratandukanye we ni munini nyine nka ya prank ya kokombre muzega kwandiwe yarameze nka gakarumuna kanje ka Fabeka kiga mu wa kabiri nkikosa primaire gye rero nibajije kuri Patrine se ko nababaye kandi numvaga mushaka uzinje uko mbyumva uwo musaza yabisorezaga hejuru akakwanduza gusa ubwo n'abagore be bose ubona hari barazaga bose barabisoshe wenda barabimukemure cyangwa afite abafatanyabikorwa naho ubwo nguwo afite imbaraga nyine ubwo nta mbaraga za kigaba ko gasaza kagiraga cyangwa nuko kari karashashe wenda muteri yaragunze cyangwa bari baranamuroza abo bagore be wabibwirwa n'iki iyo ndumva ariyo mpamvu uwo mugore mukuru akubwiraga ngo ujye witwararika ni nayo mpamvu akubwira ngo ujye umufate nk'umuntu ngo wagukujije gusa ariko ntago ari umugabo wawe kuko ubwo nyine ntigeze ashobora kugusujyura sinzi niba ubyumva ibyo ndi kuvuga ubwo ahubwo uwo niwe mugabo disi nuko yirwo ufite ikibazo cyo mu mutwe yaba ari muzima sha ko twari kubutahara ubwo bukwe twari kubutaha ubwo nawe ni umusazi nk'abandi bose nuko ari umusazi nyine wo mu bakire bakamwita bakamushakira abakozi none se nurumva nk'umusazi ucunze nk'umuntu uri guhaha mu isoko yunamye akahita amufata ku ngufu abagore bakamworosa ibitenge yaje yiyambitse akamini bakamufata ku ngufu ni nk'ibyo byose agafatwa n'umusazi nuko nyine ari umusazi wo mu gipangu ubwo nuko bimeze nyine bifate gutyo numva ndababaye dorukasi aragira ati atuke pa umusazi se gute kandi ahumura neza hari umusazi uhumura neza kuriya uriya ntago ari umusazi ariko n'akabazo yifitiye nuko mba mwamwitayeho nyine mukamwoza agakaraba bakamwambika imyenda bakamuhindura imyenda n'ibiki byose yewe utangiye no kujya umuvugira se ahubwo wavuye mu byawe urukundo disimenya rudatoranya ariko se wa mugani si yo wa mbere nyine muvugire nyine muvugire niwo gusujyuye sujyuye n'umuntu ufite ikibazo yambwira gutyo nkumva ndababaye aravuga nabi pagute se ariko urukundo wowe uraruzi inshuti neza amatwi aha oya ariko ni ibyago nyine sinzi ukuntu byaducitse nanjye nari navangiwe nawe ariko ubwo nyine ibyo ari byamucanze rega wagira ngo ni muzima ariko ubwo we muramukazi we ubundi ukeka ko muri kumwe utabona ari muzima hari igihe bakize hanyuma noneho mu gihe twabikoraga yari muzima neza neza ntanu waza kugakubwira ngo ni umusazi ngo ubyemere anahumura neza ibyo bitase ngo crazy ni rafu inshuti neza amatwi dorukasi aragira ati rero nahise numva mu mutima hajemo akayaga nduhutse byari nk'umutwaro nikoreye numvaga nk'utuye muramukazi wanjye rero umugore wa Christophe yashyizemo na black ariko yavugamo iryo jambo ngo Patrine ni umusasi ndahita numva umutima urandiye ndababaye cyane kure nyine umva namusubiza nabi ibyo nibyo ari byanshimishije ni gute se yita pa umusasi niba ifite akabazo ko mu mutwe ko yaguye ari ku ishuri aramwitira icy'umusasi none se reka nkubaze ubwo ibyo ngibyo urumva aribyo bishaka gutuma ureka akazi bikagukura ahantu wari uri kwinjiza hari ahantu ko bagufataga neza ntacyo wahaburiye kuva gusa ngo kubera mwabigurukije ugahita ugenda ubwo si ibyo ni ibiki rega ntabwo ari ibyo ngibyo njye ndi kwitinyira mu cyumba cya Patrine bafunzemo amakamera no mu mwijima zirakurura buri kintu cyose ubwo bazakibona muri ya televiziyo namubwira gutyo ukagira ngo iyo televiziyo arayibizi n'igiteleviziyo kinini nyine ubwo se njye nasobanura ibiki ngaho mbwira ubwo se nasobanura iki ko njye gutangira akazi mu bintu by'ingenzi banyihanangirije biri no muri kontra yanjye
aruko kumurinda bakamwe ngo nikosa ko banaryamana nawe ngo cyangwa ndi mukobwa rewe wese ngo nibyemewe ngo nisakirirego ngo ni nk'icyaha gikomeye kiruta ibindi byose byo muri yonso ibyo kandi papa we boss ya migo nyine buri gihe uko nabaga nkubitanye nawe nicyo kintu yambwiraga akanakinyibutsa buri gihe ubwo se ubwurumva ngiye ndi bubikore gute nabyenzane ndi kugisha inama umugore wa Christophe turukasa ratubwira ese reka nkubase kuki isuga muri umuryango bamubuza kandi ari umusore ukuze bishobora kuba byabaho kuki se bamucunga cyane ngiye nzi ko bakagushimira ahubwo umwana wabo bamuhaye ku buryohe ariko muri mukazi wowe ngiye ndi seriye ndi kukubwira biri seriye no kuri wizana mu black erega ndabyumva ariko se utekereje mu gihe muri mukazi wanjye ryo kuvuga icyo ntago yarangije ibyo yaragiye kumbwira ese twumva muri salon musaza wanjye Christophe hari abana arimo guha ikaze umutima wanjye wese ukubitira hejuru ngo pi nahise nceceka ntangira gutitira nicaye iruhande rwa muramukazi wanjye uwera nyine umugore wa Christophe ndimo gutitira umubiri wanjye sinakubwira ngo wari umeze ute mbega numvaga mpfuye mu mubiri nagomba gutitira noneho akarusho kabaye numvishemo n'ijwi rya mama mama wa Paterine arimo kumbaza ngo ndihe umusaza wanjye nawe Christophe yarazi ibya mbere se yese avuga ngo ndi mu cyumba mana yanjye nizanzu ziba zifite ibyumba bibiri na salo ariko winjirira kuri salo gusa inyuma nta gikare kiriyo mana yanjye numvaga nahinduka nk'umubu cyangwa agasazi cyangwa kandi gasimba kaduhira nkaba nahaguruka nkaca hejuru nk'abacishwa nkate nisokera mbega uzi kuri uri gitira byibuze wenduka bakaba bavuga ngo ararwaye ntari kubasha kuvuga nibyo nifuzaga nkamwe bavuga ngo umunyabyaha ngo yiruka nawe kimwirukanyije numvaga nasa mbega iyo mba nanabibwiye Christophe akiri kare nkamubwira nti nsize bimeze gutya nibaza ubajijishe wenda cyangwa ati ntugire umuntu ubwira wamerereye wenda mama wa Paul yari kuhagera Christophe akamishahisha nyine akaba aragira bagasubirayo icyo ari cyo babajije nari nabibwiye gusa umugore we uwera muramukazi wanjye turi mu cyumba umusaza wanjye Christophe nta makuru na make yari afite ese ubwo rero mama wa Paul ngo ndi mu cyumba mana yanjye Christophe umusaza wanjye nyine yahise amamagara impamvu mwite umusaza wanjye abumvishe igice cya mbere murabizi kandi yari umwana w'umugabo wanjye abatarabimenya rero ugeza waza kumva igice cya mbere nyine ugakomezanya n'inkuru yarahamagaye Christophe ndaceceka nigira nk'utamwumvishe umugore we nawe uwera ayiwe nawe yari arimo gutitira muri mukazi wanjye disi uyu mwe bavuga ngo nta makuru ufite muri mukazi wanjye we yari afite amakuru uwe rero sinzi cyangwa umutitizaga nyine kuko ibyo yakora byose ntabwo ibyo ukomerewe siko yamererwa musaza wanjye abonye ninzi yahise yizira mu cyumba amfata ukuboko nsohora muri sanjye nganisha muri salo numvaga nahita mwongorera nkamubwira nk'ukuri akamisha nk'umunsi y'igitanda agasura akababwira ngo nsanze yagiye kuko se yari afite ayo makuru nabonaga ko ngiye kwasebera pe nsebye birangiye mbega ngiye kurwambara bakakota nyine ese ubundi ubu uyu musaza wanjye arabona ndi muntu nyabaki ko nari umugabo umugore wa se nkaba ndira umuntu ufite ikibazo mu mutwe ubu se nari buhita bona ko wamugaye nta n'ubwenge mfite nari bwemere na byabindi se bagiye kumfata ku ngufu cikinorisi wa musore wo mu cyaro nahise ntangira kurira ariko duruka ufite iki kibazo ubundi Christophe yambajije atyo akimbaza ahita yindukira areba bosi wanjye mama Paterine nyine nawe aramubaza ngo ese ni iki kibazo cyabaye iwanyu erega ibibazo twahuye nabyo mu rugo ariko Paterine nawe parimo aratesha umutwe cyane mu rugo aragushaka yarahindukiye abaza mama wa pa ese ikibazo ni ikihe yewe sinzi icyo nakubwira mu rugo twahuye n'ibibazo niba rero Dorcas yabibonye agahita atinya bitewe n'uko twese byari biducanze simbizi Dorcas mwana wa pa nta wundi muntu ashaka arimo aratesha umutwe abantu bose mu rugo ubu natwe twagushakishije kuki wagiye koko uyu we kuri ari umuvandimwe wawe ahwi cyane ngombwa ko mbaza kwiruhutsa kugira ngo nicare mbanze byibuze nigorore erega numvishe nse nk'uwisanzuye bitewe n'uko mbere numvaga no guhumeka byanze nari nzi ko bankurikiranye mu mutima nahise mvuga nti byibuza banishimwe ntibamenye icyabaye ntibaramenye ibyabaye uburyo ndabacika en direct bose muramukazi wanjye nawe yandebye mu jisho nyine ari nk'aho yakamurije ati nta kibazo sha mama umbabarire nagiye ntabasezeye mama ngo yaguye kwiriwe yanyereye ngamerewe nabi bahise bamamagara igitaraganya niyo mpamvu byancanse ndashaka kujya mu cyaro shuti uneza amatwi nkubeshye ngo ayo magambo y'ibinyoma yari aturutse he yari yizanye sinzi aho yari aturutse ibyo by'ubuca ku rundi simbyiyiziho ariko nari mbeshye umubyeyi wanjye mu mutima njye nari ndimo kwikorera isengesho ngo imana ikomeze irinde mama aherereye hose ntitunaherukana we Christophe musaza wanjye nyine w'umutayobewe yashatse gupanika
umugore ahita amufata akaboko amucinya icyara ngira ngo bafite uko basanzwe bavugana nk'umugore n'umugabo yahise atuza araceceka arucana rumira nawe yahise ajya mu ruhande rwanjye mbona aranshyigikiye Dorukasi mwana wa ko numva wowe nawe n'ibintu bigoye kuki utahise utubwira twari gufatikanya hari n'imodoka hariya zipfa ubusa ego ni wowe byishimo by'umwana wanjye nawe uri umwana wanjye sinabikubwiye se kuki isoko kutabishyahaye agaciro ukabatumye duhangika nawe twakubuse mama rero yavuze amagambo menshi ntangira kwicuza umuntu nk'uyu yaje mu buzima ukaba wamubura akaguca mu myanya y'intoki bitewe ngo n'ibinyoni ubwo ryo gusa mushyushyu ngo nuko umubiri wanze kwifata none reka nkwereke wugiye kumerekeza tujyane mu rugo dufate paterne nawe tujyane nawe mu modoka tuguherekeze tujyane iwanyu sibyo ibise byo ndabyizerane ko mbona nabyo ari bishyashya subire kuri ra rugo muri riyanzu ngo bazane ngo paterne ngo tujyane mu modoka imwe ko ari yo kamera si ibyo nise mbyihuka ko ari yo makamera nibavumbura ukuntu nari ngaramye andi hejuru ndi gusobanura uburyo nshi niba nari nturutse ndi kumwishimira mbwira ngo agire cyane nikanze meze nk'ukuntu umuntu wabona imyenda wambaye imbere y'abantu bose n'imbere ya musaza wanjye nyine Christophe ibyo njye nahise mbyanga sobanurira mama ndabwira rero mwebwe mufite ibibazo ubwo rero ntabwo wava muri ibyo bibazo ngo ujye guhaca umuntara ugende wite ku byanyu nanjye nindangize ibi byanjye nzahita ngaruka mu gihe twaganiraga ibyo byose telefone ya mama yahise ihamagara yayishyize rawudi wari uhamagaye yari nde se yari bosi ya Amigo umuherwe umugabo we papa wa pa bite mugeze hese byarangiye bite se uwo papa nyine nyirurugo niko yabajije ahamagaye umugore wari waje kundeba ariko wumvaga nabo bahari badahari yewe ugira ngo si ibyaduteye n'ibyaduteye rimwe muri urwo rugo se ni ukuvuga ngo Dorukas nawe afite ibibazo mama wararwaye umva rero paterne yifungiranye mu nzu arimo aramenagura ibintu ashobora gukora ikintu kibi rwose mwakisha urugi se oya wowe wabanzuka turashaka kubanza kureba kuri kamera tukareba ibyo arimo gukora ibyo arimo mwira password tuneze amatwi ubwo ari bwumve nk'umutima ugiye kukuvamo umubiri wumva utakiri uwawe bavuze iby'izo kamera sinzi ikintu kimeze nk'ikizengera cyaje kinyuraho kiruka kamera se urazikureye ko nazikujemo mbaje maze kubona ko uyu mwana mwitaho cyane rego ubu ni ntabwo ari busirimo gushyira kamera mu nzu imbere mbere nuko rega bari bamureraga nabi naho ubu nabaye injije imishi ubuse dukora iki muri icurugi nanjye ndahagurutse ndaje ubwo nta kundi umwana wanjye disi mama kamera mbega mwazikuyemo nuko nahise mbasa uzi ko wagira ngo sinari numvishe neza ibyo bavuze ngira ngo bisubiremo narabanje guhaguruka muri ako kanya mama nawe yarasutse vuba vuba nawe bimucanze yego twazikuyemo ntabwo yewe ahubwo sobora turakurikira ubundi se nazikuremo iki paterine wanjye rwose mwana wanjye mama we yaratangiye no kurira ahubwo njye numvaga naseka cyangwa nkamuhobera ayiwe yereka akazi nari nkaretse ariko imbwa imana ngo irebere imbwa ngo ntihumbye akazi nari nkaretse nyigakunda igisebo cyanjye kivuyeho ngo yo ayiwe ndumva nahobera n'umumama ubu nta kamera ziriyo nagomba guhita mubwira ngo tusubiraneyo ayiwe nawe kubyizera byaramugoye yarishimye cyane erega ninjye basigaye bizera ushobora gutuma pahatuza paterine ntasarire mu rugo ngo amenye ibintu mama rero yahise akuramo ikibundagari cy'amafaranga agihereza Christophe ngo ohereze amafaranga mu cyaro ngo y'umurwayi ngo cyangwa nawe niba yajya kumusura ngo ariko ngo bayihangane ngo ngiye Dorukas mbe mare sinzi yamuha ariko byari ibibundo byinshi mbega amafaranga amwe akuramo ukabona ntazingika ubundi amafaranga menshi ngo ntazingika twahise tujyana direkite mu modoka twinjira mu modoka musaza wanjye Christophe ntiyari azi ibijya mbere sinzi byasigaye aganira n'umugore wenyine uwera yatwaraga imodoka vuba vuba njye numvaga nahaguruka ahubwo imodoka bakayikubita nk'amababi ikaguruka nkahita ngera kuri paterne Dorukas mwana wa sinzi uburyo nagushimiramo ariko se imana yakunzaniye ibaze iyo bandi njyewe disi wakwibyariye mba numva naba ari njye wakabaye narakubyaye disi ukaba mwene wabo ukaba umuvandimwe uri kibura abavandimwe bo rwose ntacyo babitayeho umwana wanjye disi wenda ari kubaho neza kuva rero umwana wanjye we n'ibiriya bibazo nta wundi wongeye kumwikoza ni njyewe gusa mbere bariya bavandimwe be bahora huzaga cyane ariko ajye yihora n'ibiro ababibazo bose nawe ukimwegera imana disi yarakunzaniye uri umumarayika imarayika murinzi ubu nanjye nsigaye ndyama nkasinzira ubundi se narasinziraga ubumva nizeye ko ari mu maboko meza amaze kubira ni nawe mpamvu nakuyemo biriya bikamera reba disi mama afite ibibazo ariko kubera urukundo ukunda uriya mwana wanjye wemeye kunkurikira ko ibindi bibazo biduteye bije biti urakoze rata mwana wa ujye umpumurisa mama akomeze kuvuga byinshi umuhanda wose yatwaraga imodoka yivugisha turinde tugera mu rugo tugeze mu nzu famiye yose yari ku rugi rwa paterne umugore arahasesekaye mu gihe nanyuraga
Kuri Honete nibyo hise yivugisha. Yabivuze muri ryo hasa ariko narabyumvise. Yari yegeranye na Iyane. Nahise nikanga unaribaje se ibyarabibaye arabizira ibyo kubikurikirana. Uyu munsi sinzabibagirwa. Ni mbere nene nuritekezera. Ariko umunsi wanyeretse ko burya ndonye amahirwe yange gihari yose. Iyo umuntu atarapfa cyangwa atarembye. Niyo yarembye amahirwe burya ngabagihari. Uyu munsi mwubwiye ko nkukunda. Sha nyigera ku rugi rw'icyumba cyapa abandi bose bahagaze bahazengurutse ari kumenagura ibintu nahamagaye Paterine pa namuhamagaye ndimo gutinya kuko nubwo nabivuze ntinyana yinsuka ari umuntu mu mutwe ufite ikibazo wenda ahitaho ukakavuga ibyaraye bibaye ahiwe ngo birusha ubuki kuryo mujye mwitonda impamvu nandi ninjoro yari yishimye cyane wenda ahita nsimbukira ashaka ko tubisubiramo uzi ko nahamagaye inshuro imwe gusa ariko pa ibyo yakoraga byose yahise abireka Subiye mishura kabiri isa fungura umuryango vuba vuba. We afite umubiri munini. Ni umusore nyine umeze nk'ijeye. Yesa nsimbukira. Asimbukiye rero kwihangana kumuterura uko yari asimbutse birananira. Duhita tugwa angwa hejuru. Imbere y'abafamiliye bose ndimo kwisekesha bimeze nk'imikino kugira ngo adasubiremo bya bindi byari bibaye. Murabizi abakurikije igice cyabanje mwarabyumvishe. Ryajoro njya hejuru kuri top roof nkasanga Honete naye niba ari kubikurikirana. Honete ari kuvuga ngo ndaje ngo cyane yewe nagerageza kumujijisha kuko sinizeraga uko adashobora kumvamo ndavuga pa ufite mu mutwe watuzuye urukasi wansize nge ntabwo nakuretse nari nagiye ku isoko urabeshye na virusi uri kuvuga ngo ugiye wigira iwanyu ntuzagaruka ese numirwa yandose ese nshimishwa no kubona abantu bose bari aho bari banebaniwe kumubwira ngo atuzi ni gute se ninjye mbasha kumubwira ngo atuzi nibyo warwaye mu mutwe ariko se n'ababyeyi be n'abavandimwe be Nabandi bose baho nta muntu wabashije kubona ijambo ryo kumubwira. Nge mvuze rimwe izina rye gusa itatuza. Yewe nabonye indi wagaciro. Nyuma nibwo naje kumenya ko babandi burya ari impanga. Iyo ni na Ivan burya ni impanga. Murumuna wabo ni Paterine panyine. Kuko ubonye ibibazo nta numwe kimwikosa. Okay ngaho genda rero mufashe yoge yambare urebe no mu cyumba ibyo bashyira ku munwa. Hari ibintu bya famiye twe tugiye kuganiraho. Urakoze mama. Wewe ugomba kumuba hafi iminsi ibiri tuzaba tudahari na papa we ntazaba hari. Komeza gahunda zawe z'akazi nk'ibisanzwe. Yewe birarutwa nuko bagiye wenda iyo minsi ibiri bazajya kugaruka ubwenge bwanjye bwasubiye ku murongo nasubiye muri sisiteme y'akazi muri uru rugo rwabo. Namuhagaze iruhande ngo yoge ubundi ni ibisanzwe magomba kumuba hafi akoga. Ageze dushi akuramo imyenda asigarana akenda k'imbere. Nanjye ndasohoka akuramo n'undi mwenda mpagarara hanze. Agenda nkazana imyenda isubiye makiranagura nkahita mpereza imyenda kambara. Akaza nk'umwere kuko yisiga ubundi ubwo iyo niyo yari gahunda njya buri munsi imwe yagiye koga nyine mugeza dushe kugira ngo yoge nk'ibisanzwe ndahagara kugira ngo mutegereze asigarane box ubwo rero kuri uwo munsi sinzi impamvu nishaka ko mureka ni isegonda rimwe yanga koga ngo ni ngume muri dushe njye rero ibyo sinabishaka mama we yarinjiye asanga turimo turabihurana ushaka gusohoka uwo ashaka ko maguma ngo gakoga mureba mama yari yazanye imyenda mishya yari yayiguze ejo ubwo rero yari yabuze uko ayimpa arambwira ngo ko muri kuburana se ndamubwira ngo arimo arashaka ko nguma hano pa yanze koga ngo ngume hano muri dushe mama ahita ambwira ngerega doruka pa ni nka musaza wawe nta nubwo murutana cyane nubwo kurusha imyaka mike wowe mufate nka musaza wawe si byo ntugatuma ababara ibyo njye ndumva nta kibazo injira yoge umutegereze niko nyina yambwiye ana yanjye narikanze njye ninjira arimo koga mama yahise aseka ariko nuka mugirira iso ni wowe injira nta kibazo injira uhumirize Nyina asa nk'unsunika ari kari black arasohoka seka nuko ndinjira nandi kureba pa uko yoga nkamureba umubiri we afite umubiri wikaraze wagira ngo akora siporo gituza cye Dorcas aratubwira ni umutipe udasanzwe ni nk'abamwe se bakine izi filimira mu matelenovela n'abandi nk'abo mbega baba ari beza cyane nta handi nge ndamubona Dorcas aratubwira ikindi iwabo bamumenyereje isuku cyane bafite isuku abahumura mbega agaragara nk'umutipe w'ibogare cyane najyaga nibaza ese ubu koko kuki ibintu nk'ibiba umuhungu nk'uyu mwiza akagira ikibazo cyo mu mutwe numva guhanga ubushobozi nkaba nigiye muvura agakira dishi naramurebye ati ngeze ku mashini umubiri wanjye numva hajemo ibintu byo bita ngo n'ubushagarira ati nkumva sinzi ukomerewe ati ubabare bw'ejo bwese bugenda ko murebye rero ati nkumva nongeye wakongera bikaguruka namureba ngo nkabigiranye na Nawa musaza ngo ni gakwandi umwogonze muteri ati nindi mukubira nkagiranye no kwa gakwandi muzehe nkabona ni ibintu bibiri bihabanye Dorcas aragira ati gye byari byanyobeye ariko nshaka gusohoka kuko nabonaga nshaka gukomeza kwitegereza ati ngeze ku muryango mfungura pa ita mfata nkuru rukuko ati yarafite nibifuru mu maso ariko ngira ngo ni musingo simusiki ngo nahita ngenda
ati bintu bye byari bimeze nk'ubitekerezo by'umwana hari n'igihe yifatanga karira nk'umwana muto ndi mugiye mbuzaga rero ibifuro byari muri mu maso mwisura bitawe mujya mu maso atangira kwibyiringita ati kandi afite amasabune nanone ya sabune ya masi kandi kaboko ngo yamugundire nyine ngo ntagende dorukasa rakomeza kutubwira aho ngaho yararimo gufasha nyine pa niko kazi ke ka buri munsi na nyina yarambwiye ngo aguma aho ngaho ngo ntacyo ubwo rero abonye ko ngo isabune iri kumuzura mu maso arambwira ngo atuza muhanagure ati ngiye kumwoza rero kugira ngo mukore amasabune mwegereza ku masi ati mugiye ndi kumwoza sinzi ikintu ngo cyamukoze ku mubiri ngo yumva arishishe cyane disibune iki kikinkanzira ha dorukasa ati burya ninjiye ntacyo nari nabonye ati none ubyo ari byikubye nka gatatu nkaya prank ya kokombure ibitekerezo birahinduka rero ntangira gutekereza icyagihe unite na yan bari hejuru ibyo bari barimo unite ari kuvuga ngo araje sinzi ngo aho yari ari guturuka ngo vubavu abwira sheriwe ngo vubavu ati kumwoza mu maso ahubwo ndabyibagirwa ibitekerezo byanjye bigaruka hasi rero kwa pare kwa cini wa mugani wa ntusi ati se budushe ko yari ifunze batangiye kubikurikirana rero yewe dorukasa aragira ati kuri inshuro ntago numvishe ububabare ati ahubwo numvishe bimeze nk'ubuki ubwo rero ibyishimo ngo yumvishe ntiyabasha kubidusobanurira ngo guhera uwo munsi uwo mukino rero wa do na pa niwabaye umukino rero kuko abagiye koga bakabikurikirana bakabigurutsa naramwinginze ndamubwira ngo ntuzabivuge na mama ntuzabimubwire ubuzima bwo muri icyo gipangu rero bwatangiye gusa nk'ubucitse intege abakozi ubundi bagira abakozi bajagata batangiye kubagabanya uruhererekane rw'abashoferi binjizaga mu modoka basohoka bazanye ibintu bagiye mbona baragabanutse ati twasigaye turi batatu gusa abamajeride bose wapi hasigaye ngo unite nayo ngo mubasigaye yararimo pa niyo ngiye gushaka kurara wenyine nanjye rero ngo mbona nabaye nk'umugore n'umugabo duara aratubwira ati nanjye sinifuzaga kuba namureka ubwo ushyibwa n'injoro nyine muri zahindukira dutwongere dutangire nawe unite sinashaka kamwegera atangiye kujyomba hafi cyane yapa noneho biba too much noneho ngo too much piripiri Riani na Ivani batangiye kujya bamwanga noneho kurushaho n'ibisirani noneho n'akajinya bari ishaza nk'ibintu bakaga ababyeyi bijyari byaragabanutse bitewe no kubuzima bwabo bwabaye nk'ubwashigiye nyine bw'imitungo uzi ko numvaga babivuga babyivugisha abo bana bandi Ian na Ivani ngo pa ngo paterine ngo niwe ngo batera umwako ngo bigatuma ubuzima bwo mu rugo rwabo ngo bujegera ngo barakennye umunsi umwe rero papa nyine nyirinzu muzamigo bosi big bosi yagize urugendo rw'icyumweru kandi wabonaga yarahindutse cyane mu maso bitewe n'uko imitungo yabo yose yajegeye yari umuntu wo kuguma mu rugo mbega avuye muri urwo rugendo rw'icyumweru yaraje afata paterine kumubwira ngo yinjire mu modoka ajyane na se yararize cyane adashaka kujyana na se nk'umuntu wakangitse ariko njye n'ibintu nabonye mu rugo rwabo ni ibisanzwe nyuma y'igihe runaka nk'igihembwe gutyo nk'amezi abiri cyangwa ngahe ise uyu amigo ajyana na paterine nyine abavuga ngo agiye kumuvuza ariko igitangaje kuri uyu munsi paterine kuri uyu munsi yari yanze pa yahakaniye yanze uzi ko yabyanze bakamukurura hasi bagakurura akabyanga bakarira amamagara ngo ngiye ngo mufashe ngo do kareraga ukabona n'amarangamutima menshi cyane ukabona rero nk'umuntu wahabutse udashaka kujya ahantu bashaka kumujyana yangira ubyaniraga intimba disi n'agahinda bitewe n'uko yareraga ahamagara izina ryanjye ngakeneye ko mufashe ariko umbwira ngo sinemere ko bamujyana mbega ariko bikoraho iki se disi muri ako kanya nanjye byarambabazaga bitewe n'uko nabonaga noneho n'amarira ari kumanuka bamukurura hasi bakurura bashaka kumwinjiza mu modoka bitewe n'uko ntandebaga sinkubeshye sinzi impamvu umutima wandiye cyane nta bundi buryo nari mfite bwo kuba namufashamo ari gukora iki se nagiye niruka njya mu cyumba cyanjye numvaga nagakoze ibyo ashaka ko mufasha nyine ngo mbabuze ntibamujyane ariko sinabishobora nte ko bavuga ko bagiye kumuvuza nta jambo mfite nubwo nyine yivugisha ngo ni umwana wabo ariko ndabizi neza ko ndi umukozi ndi umuyaya ibyo bavuga byose rero ariko sinahagarara ngo ni jajange mvuge ngo mfite ijambo ngo mwe mujyane ayewe nubwo bavuga se ngo ni ndi umwana wo mu muryango nasanze ku irembo rero hatuje nsohotse nta muntu nahasanze naravuze rero reka njye hejuru kuri top roof ku gisenge hamwe b'amajaride na bare yacyo yubakiraho abantu ba VIP byibuze njye muri iyo jaride ubwenge bwanjye mbushyire ku murongo nanjye ni n'ababaye bitewe n'ukuntu bajyanye pa
pane nshuti yanjye byare mu nimugoro muri iskariye ari nige natangiye kurira ariko ugwamboza ngurizwa n'iki se nasubiza iki ko ndi mu rugo rw'abandi rigura ni papa ubusore urushe ngo nyina cyangwa se umwana imbabaze n'abashaka kumurya siko bizwi none ubu ndi mu biki nagomba kugejeje ngo nshyirwe nge ku murongo mbe nanitekerezaho hejuru byo nasanze sinzi uko nabikubwira ngakomero nivunje ariyo nite na yane bari kubikurikirana byabo bwa burezi bwabo nta nisoni bafite ku ntebe zo hejuru nyine soma coach nibizi imifariso ubu nibimvisha kuko ari umuntu wabasanga hejuru wabonaga bafatiyeho iyo nahita yikanga ahita mujugunya hirya azamuri ipantaro vuba vuba ahita ashaka kwijijisha igihe ibyo hari muri uriya gusa ko mbimenyereye njye ntacyo byari bimbwiye nakomeje kubitegereza uburyo bahangayika bashakisha buri wese aho yagiye ajugunya nk'akenda cyangwa y'impunyamunyu ashaka ibyo avuga yijijisha bari kubikurikirana nari mbaroguye mbega nari mbaye kidobye nisanze bageze kuri chorus ariko na ubundi wagiye ubanza ugakomanga onete yanyegereye yivugisha ibintu nk'ibyo ngo ngiye nkomanga ukagira ngo niwe nkomanga so kuri top proof wakomanga gute iyo urenze isikare ko ufungura urugi ukagera ku majaride yo hejuru niyo bare mpita nkubwira ese ni iki ntazi cyawe ra ibyo na Ivani n'ibyo na Yeni byose ko maze kubibona so ubundi wewe bite byaho ahubwo onete yahise yikanga Yeni nawe yasa nk'uwikanze kubera ibyo niyo mvuzemo na Ivani sinabitewe na nifite ibitekerezo byanjye byinshi mbanyuraho ndakomeza ese duruka ushatse kuvuga iki iyo naranyigira rambas ubu ushaka kumenya ibyo ushatse kuvuga ugiye kumbwira aho paterine bamujyanye nanjye ndakubwira ibyo ndi kuvuga ese duruka wagireka kwihibizamo byinshi buriya bamugushyizeho na se namushaka na nyina niwe uzamushobora se paterine se hari umukozi wa jana akamushobora uretse ko babonye wowe udatekereza uri umwana akazi kawe nagufata ku ngufu iyane njye ntacyo byaba bintwaye fashe ku ngufu nubwo by'abinshuro ijana ariko wowe ari nkabo bya buri kibazo wowe se ko nagucitse onete se we ntago aguhageje wagezaga mu bicyundi ese uri muri vugisha ibicyo niyo mpamvu nanga abakobwa bo mu makariti aha se wose ikariti nabivuze ndi gusubira inyuma manuka esikariye nyuma yo gutuza agace ubwenge ku murongo ngira ngo ibyo nari navuze byaramucanse ngeze hasi nsanga onete ku muryango wanjye arantegereje ku cyumba one mushiro we nta kintu ndamubwira humura ikindi gihe sinshaka kuvuga ibintu byinshi ese reka maze nkubaza paterine na papa na bosi bajyana he ibyo rero nari ngiye kumwirengagiza simbwane n'ibyo bintu byinshi icyo kibazo ni nkimubajije aho kugira ngo nkomeze kugira ngo wenda mukuremo ukumenya nashaka kumenya aho paterine bamujyana kuko uyu onete muri iki gipangu aho yarahananze ashobora kuba afite n'amakuru ge ntasi amabanga ye mfite se kari menshi kavuza aba batipe bose babikurikirana kandi adashaka ko namuvamo nanjye ndakoresha izi ntege nkizi rero ambwire niba hari icyazi aho bajyana paterine ehe sha duruka na mamubwe ntagazeho papa we amujyana sinkubeshye mabuja ngo ntabyazi ntabyazi gute banza namubwire niba ikisuzi byanjye niba icyo wivugishagara ariko onete rwose kutari kuvuga igifaransa none n'icyongereza se ndabizwe ko ukora ibitutsi n'abahungu bose bo n'abantu nako hafi ya bose bo muri uru rugo n'uriya muzamu kuri portail ndabizi ko mubikora n'uko kuri jaride nari n'abashoferi nzi mwabikoraga ibyo we ndabizi ndabizone ngansubiza ngiye mabanga yawe yose narayavumbuye ibyo nabivugaga ariko ibyo muzamu byose nari mbizimo kuko abazamu bajya basimburana ibya shoferi n'uwa jaride nagira ngo nabwo ndebe kugira ngo mukange mwanyemereye se mwahita mbona ko nabo ngabo harimo abo yahaye urakina nawe onete wowe yabaye nk'uhabutse mbega onete ibyo tubireke nta muntu ndi bubwire ibyawe nubwo ujye unkurira ibintu bitari byo nta muntu nabibwira mbwira ibya paterine wowe umaze hano igihe ngo ushobora kuba warahageze ataranarwara ngaho mbwira aha duruka ariko ibintu ngiye kukubwira uzabigira ibanga n'ibyanjye ntuzabivuge ntacyo tuzahita tuba abashu ibyo abashu nabyo nkeneye igenda umuturage uvuga ibyongereza n'ibifaransa wowe mbwira ibyo nkubajije nawe mbibwira nde uretse ko icyo nzi bariya ni abavandimwe kandi biri buri gukora ni amakosa umuntu uvukana n'undi se bose ukaryamana nabo nashatse kugenda n'ibyo yashaka kumbwira numva mishahisha cyangwa ntabyo azi nigendere none se dore ko ugiye ngaho ngwino nkubwire ankuru y'akaboko ngambwire ngaho ngwino mfite akazi kenshi nanjye namweretse ko nta makuru mfite erega muri iki gipangu hari ibintu byinshi bidasobanutse byatangiye kuva paterine atangiye kurwara niba iki se erega buriya paterine niwe mwana hano papa we yakundaga cyane ariko uzi paterine akiri muzima ukuntu yiteteshaga bega byari nk'igihe batereye mu ntoki bari baramureze nta kintu bamwima haba se haba nyina ubwo rero icyo gihe Ayane na Ivani baramwangaga kuko ibintu byose
paterine nicyo bashaka gusaba ababyeyi bakinyuzaga kuri paterine akabari ukibasabira yari murumuna wabo mbega atararwara bakabima ibyo basabye bakavuga ngo paterine ibye ntiyarabibona bakamwanga rero munsi yarwaye bitunguranye ari ku ishuri yabaye nk'umuntu afashwe n'amashitanire guhera umunsi iyo nibwo yasaze burundu kugeza magingo aya habaye ibintu rero byo gushwana cyane kuko mu moyo mushaka kumujyana mu banyamasengesho no ku bitaro papa aravuga ngo rero umwana we bamuroshye ngazamujyana ku banyabwenge nyine ngo babikurikirane ubwo n'abapfumu yavuga mama akavuga ngo arajyamujyana mu banyamasengesho isaka byanga barashwanye barashwana benda no gutandukana nyina ageze haramuharira nyine ngo senga muvuzi mama yari yaragiye arongera aragaruka kugira ngo aze gukurikirana umwana we ubwo rero wari ushinzwe kumuvuza yari papa nyine bosi buri kwezi kwashira akamujyana iyo ngiyo ajyana ngo kumuvuza mama rero ntajya abyishimira ariko yabuze icyo ko yabigenze yarabyakiriye kuko byari byatumye yahukana nyine baratandukana benda ku divorce ubwo rero kuvugeza ahubwo byaratuyobeye uwo uhageze ahubwo paterine yatangiye kumenya nk'umuntu wisobanukiwe hari n'igihe ubona yatuje yabaye nk'umuntu muzima ubundi se yameraga kuri utaraza niyo mpamvu rero buriya mama wo gukunda cyane nyine maze hari n'igihe hinde kumera nk'umusaza akenda gutoroka abandi bamureraga bose yari yarabananiye uzi ko hari n'igihe ibyo bije gura bakamubura bakazamugaza yaragiye mu iyarara ibyo rero byababazaga nyina cyane uzi wa munsi wari wavuye hano mama yaragiye gusara yibutse ukuntu umuhungu we ajya agenda bakamubura akamukura mu bishingwe uwo munsi yarongeye atesha umutwe nka kera ukuntu yajyaga abigenza mama rero nibwo yatinye ati nk'uwagiye akamubura ntibazongere kumubona niyo mpamvu bahise baza kugushakisha igitaraganya ngero n'ibyo bikinze kuri paterine tuneze amatwi mujye mwibuka kugana n'abantu bose arya baba bafite amakuru udafite kandi wari ukeneye ati nariruhukije cyane ndimo guhuza amagambo ya honete by'ingenzi nakuyemo narabibitse mbibika ku mutima ndabihisha sinzi ubu nahera se nakora iki se ko numva bitoroshye kumva se na nyina bari bagiye gutandukana se bakadivorce nyina gatusa ubu se nge nabikoraho iki nashimiye honete kuri ayo makuru yarampaye naratekereje ariko mbonye amakuru nakiriye uzi ko bishoboka burya ko paterine yakira bitewe n'aya makuru mbonye icyo nabonye abatuye isi si abantu harimo abagome uyu baramuvuguti baramukinishije bamutanzemo ibitambo nicyo kintu mvumbuye turukasa arakomeza kutubwira shutu neza amatwi mugera nawe nimo imbere numvishe ijwi ry'umukobwa umeze nk'umusirimu arimo kuvugana na honete bari kuvugana mu cyongereza nari ngize amatsiko ngira ngo nsohoke ndebe uwo ari we kuri esikariye nakubitanye na Ian nawe arimo kumanuka shiriho abandi shimege amakuru y'iminsi Ian yamusuje gutyo ubona ashyushye yari umukobwa ubona mwiza agakobwa keza k'akanyamujyi cyane mu maso gasa neza gafite igihagararo cyiza umwe bita ngo ni bwa misi maneke nyine yagaragaraga nk'inzobe cyane mbega umurebye wabonaga ko atari nivo zanjye pe kudafata telefone zanjye Ian yamushubije ubona yikaramo ntabwo nari nabonye telefone yawe ntabwo nari nabibonye ishema iyo niyo yari isetsasetsaga nyine wese urandeba iki uyu ni inde se ako gakobwa niko kavuze ngo ndakareba iki kandi bakiriye ntikigeze kanasuhuza ita kiyemera nyine kuko nari manutse kuri esikariye yende kumwe na Ian kamubaza ngo ndinde ngo ndakareba iki uyu mukobwa niwe wita kuri paterne niwe wita kuri pa muri iyo minsi ibyo ariko babivuze amusubiza bazamuka esikariye basubira hejuru bancaho baragenda karandeba guhera hasi kugera ku mutwe nahise mbaza Honete, ese honete, uyu ninde, umukobwa ninde muri uru rugo. Honete yarambwiye ngo mbere yuko paterine pa ahura n'ibibazo. Uri uko kwewe n'ibibazo afite 15 16 gutyo. Ngo karaga ko pinike. Bo bari ko ngo nyine ngo baratandukanye ngo buri rumwe ntarwo gasanzwe kaza hano. Ngo ndumiwe ahubwo ngo niki kimuzanye hano. Ariko ngo kino gikobwa ngo kiriyemera cyane mbega. Ngo kigiza siki. Ayiwe, Honete, wese yasambwira ngo harana agiye kucya. Bitekereje ho mbona ko uyu munsi ugiye kuba umunsi muremure muri uru rugo. Iki gikobwa se gitangiye kwibaza ngo uyu ninde kije hano cyatashye ubundi cyo kumva yari shiriwa paterine se kandi pa barambuje ngo ntihagire umukobwa uzajya kumureba nahise numva ko ngiye gukora akazi katoroshye nyamara aribajije se ubundi bo paterine baramugarura ryarira mama nawe ntawe uhari nagomba gusubira hejuru wenda mbe nituruje ahandi hejuru ku majaride yo hejuru mugihe nyuze ku rugi rw'icyumba cya Yane numvije amajwi y'abantu bameze nk'abagiye kubikurikirana ko yamwitaga se ngo nishemeye none ubwo bari mu biki nahise mpagarara hafi y'umuryango numva ukuntu barimo gushimagizanya nyine buri wese avuga izina ry'undi ngiye kumva numva baracecetse nagiye ku ruhande nyemera nk'ijijisha ku ruhande nk'umuntu wari ibere mu bindi nkeka ko bagiye guhita basohoka Amanda hani ntuzongere kuza hano muri uru rugo kabisa ntuzongere kuza hano mu rugo urumva Amanda ngahe bazi wasanga abaviye noneho byari kugenda bite se ariko yiyane mwira ibyanjye nawe bizarangirira he
Njye uhuru njijisha kubera iki? Uwo musazi wanyu twaratandukanye. Nkeneye kumenya ibyanjye nawe rero. Ibuka rega twakunanye njye nawe mbere nubwo nakundanaga na pa na paterni ariko nawe ibuka ko twabikoraga. Uburo nkeneye kumenya ibyanjye nawe. Ura mu mwanya mbanze nshyira ibintu ku murongo. Urumva shere? Hanyuma abantu bose society tuzengurutse nzayimenyesha kuri shere wanjye. Namaji yacu yose. Sibyo se? Ngaho none uzibeshye wanga kongera gufata telefone zanjye. Ian akazi kanzaza byose mbita nshyire ku karubanda. Bari bahagaze ku muryango byose gena narabyumvaga mana yanjye. Abantu ariko ziko banga paterne. Na mbere hose nimanukiye kuri escalier gake gake. Narijishe ndagenda nicara kuri televiziyo. Kakakobwa kanyizo karandeba gusa. Ian nawe yari inyuma. Shime iki ntago ngiye ngusi erekeza. Bakoze kudusura. Ian ihagaze mu muryango kagakobwa karimo kagenda. Honnête ari he? Honnête cyangwa umugore wawe? Wamuhamagaye kuri telefone se. Dorukas rero twubahane kuba barwaye uriya musozi ukaba waramwimenyereje utangiye no gusuzugura ababosi bawe ngendi bosi wawe urumva gicucu urumva ukuntu umushubije uzajya ashinga bimwe mama yivugisha se ngo uri mushiki wacu ibyo gye ntaho mbizi uri umukozi ngiye ntakwemesa ngo ngwagire ute ngaho nyemesa naramusuzuguye kuko yageze gushaka ko turyamana nka byanga birangira rero muzoye nyine nese nihagurukirana igira mu cyumba kuryama nabonaga umunsi iminota itagenda bitewe nuko na pa wanjye tuba turi kumwe mu rugo ntaho uhari na mama wabo ntaho uhari nari mu cyumba ariko umutima wanjye wari mushigagurika nibereye kuri portail umutima ukambwira ngo babaraje ngo paterine na se isara mugaruye nyine bosi ibyo rero nabimazemo iminsi ne bataragaruka paterine na papa we wamujyanye ngo sinza hajya mujyana inzu yambanye nini nyiburiramo umunezero pe sinkubeshye numvaga nari kuba narabasabye ahubwo nkajyana nabo nkajyana na paterine nasagiye kumuvusa uwo munsi nari niyakaze nimo kuhira jaride bitewe nuko abakozi benshi babagabanije nagiye kubona mbona mu gitondo rero portail irafunguwe nyine nge nuhiraga jaride yo hanze inyuma ya portail mbona imodoka iraje bite bafungura umutima wanjye numvura kubise yari imodoka ya papa nyine bosi nari nkumbuye cyane pa wanjye reka n'igipira cy'amazi narakiretse kirakomeza kira arameneka nagiye negera aho imodoka iri havamo papa afungura umuryango paterine arasohoka iminsi ne gusa uzwe yari yananutse mu maso yo kabona ni nk'umuntu ufite agahinda kenshi ariko wa muri abo maso kabona nta byishimo nta n'urumuri rurimo nta mucyo natangiye kwibaza si ibi ni ibiki byabaye koko ubu si ibi ni ibiki ese ubwo mvi ndi ku rwego rwo kuba nabaza ngo yabaye iki naregereye kugira ngo nyine mfate paterine paterine yaraje ameze nk'undi muntu wundi nta n'ubwo yanyegereye uzi kanyuzeho ukagira ngo nta na rimwe turahura na rimwe mu buzima nk'uko buri mu mujyi ugahura n'umuntu utazi mutanaziranye akagucaho nawe ugacaho na mama yari yaje yegereye mama yatunguwe n'uko paterine yatunyuzeho na nyina ntiyamureba ahita agenda direct ahita azamuka mu nzu nta n'ikindi kinavuze ahita ajya mu cyumba cye ahita yifungiranamo nagerageje kumwinginga ngo afungure igisubizo se nigeze ngikura wapi wagira ngo ntiyari akinyibuka mbega disi muri iyo minsi niyo gusamaranye yo nasi mama we yarariraga cyane akarira bitewe n'ukuntu umuhungu wagarutse ameze nyine nanjye nabaye nk'uwikanze disi numva umutima wanjye ntuhari papa bosi ahita avuga ngo tumureke aruhuke mama nta kintu yabihengejeho na n'icyo yavuze yaje mu cyumba cyanjye aricara ku gitanda cyanjye mama n'igipangu nyine bosi mabusha aricara ararira arara nta n'ikintu arimo kuvuga nanjye rero mbonye ukuntu ari kurira nanjye wagira ngo ni ikintu cyari kinize nyine kingundiriye mu ijosi nako mu ijosi ndagiye najya muri dushe mfungura amazi ndarira we uzi ko narize nkumva neza yewe ndinze no kubinanirirwamo mvuye muri dushe kurira nsanga mama yaryamye ku gitanda cyanjye nyiri bosi nyine mama wa paterine mu cyumba cyanjye nk'umubyeyi sha naramurebye mbona arimo kunyura mu bihe bigoye cyane namugiriye impuhwe pe sinkubeshye nubwo ari mabuja wanjye nabonye ko ari guca mu bihe bitoroshye yarinze bigera nimugoroba pan yafunguye urugi rw'icyumba paterine nta kintu na kimwe yari ariye no mu cyumba cye nta biryo byari birimo n'ubundi kurya ninjye ndinda kumurisha papa yakomeje gutuza ngo mumureke nk'umureke aruhuke aravuga ngo nasonga nzanga arafungura ahubwo ngasohoke ngo mumureke hamwe umutima ukurya njye ibyo nibazaga impamvu umutima waryaga nibazaga ese ni iki kibazo paterine se aho se yagiye kumuvuza yahuriyeyo n'ibiki ni iki kibazo se ni ibiki se bamukora papa rero bosi amigo muze patere muri icyo gipango yahise ahamagaza abantu bose basigaye muri urwo rugo aravuga ngo hari inama Dorukas papa ninjye yahereyeho avuga izina ryanjye umutima wanjye subwo urumva wari ukiri aho ngaho bosi agahera avuze ngo afite inama akaba ari izina ryawe ahereyeho ngo Dorukas
nagize n'ubwoba bwo kumwikiriza ngo karame cyangwa ngo ibiki ndaceceka ngira ubwoba nenda gutitira hamwite wumva ugiye kwinyarira ngiye umutima wanjye amabanga yose y'umwanda arimo ndayashye ibitari bikenewe nakoze mu rugo rw'abandi Dorcas uranyumva so yampamagaye bosi amigo nyine muze nyiri gipango yasubiye mu kumvuga izina muri ako kanya ho yumvaga abirakariyemo isa byegereza umutima avuga nabi ikintu ampabura nyine mite nitaba karame papa mutima wanjye kuko ateraga cyane vuba vuba namusubije mu ijwi ryo hasi aribazaga se ubundi pa aho bamujyanye ibyo tujya dukora byose yarandaburije yamenye umuceri mu nkoko nyinshi cyangwa yarabivuze sinagwa inshingano zo kuba hafi ya paterine ukamurinda byose nibyo nagiye nkubuza siko bimeze yego niko bimeze yego papa uribuka bimwe mu bintu nakubuzaga bitemere kumugera ku buzima ugomba kuba bimurinda kure bikamugendera kure urabyibuka cyangwa nago byibuka sha ndabyibuka bosi ubwo rugiye kumbwira umukobwa wasambanye na paterine bagasambana n'abikubujishije bakaryamana bagakora imibonano nindi nuwe mukobwa ugiye kumuvuga Nari ngiye kwinyara neza ndi karuma kuko numvaga neza neza zishye ndazikaruma papa ngiye simbizi nta mukobwa nda mubonira hafi aha icyo nshimira ubwenge bwanje ntago bwantereranye bwari hafi yanjye icyo nagomba gukora no gukomeza umutima gusa kuko nabonaga ko nibeshye gato muri ibisono ngiye gutanga nkagira kimwe nibeshyamo ndi kuba ndangiye mu rugo rw'abandi byanjye byari kuba bibaye agatogombeka ubwo rero nari mfite ubwoba bwinshi ariko mu maso nari bikarumye sinashaka ko hari umwe mu bicaho muri iyo nama y'igitaraganya nyine papa akoresheje wa nde mu maso agahita abona intege nke zanjye aho zigarukira Dorcas none yamuhamagaye nanone wumva mbwira nabi mpita ntinya kurushaho papa niko bimeze wenda ubaze brother Ian wabona wabizga grand frère Ian sinzi aho byari biturutse nikanza ko gapira nkajugunye ya Ianita Na wagasame yumva uko bishyushye. We. Dorcas wowe urimo uragenda urushaho kumenyera cyane. Urimo uramenyera kurushaho. Ubwo si wowe muryamana. Si wowe musambanyara. Siko bimeze? Iyi ni yavugiye hejuru. Uskara giye kumubitira aho ngaho muri iyo saro. Mama gahita yitambika. We, turimo turaganira n'abo twaje kurwana. Urabyumva n'isa? Izo mbaraga zawe zagisura igihe uzitwara gake. Tugira Goodman. Dorcas, kuki uvuze ko Ian yababiziho? Papa Ikibazo rero ngiyakingaruraho nateye imibare niri imibare ya ndavanera ndabyikuramo nte ibi ndabikira nte mana yanjye ntabara mana tabara ibyo byose byirutse mu bwonko bwanjye nk'amasegonda biri gusa mbiturunye mu bise bigize bikagaruka uburyo bwonko bw'umuntu bugira ubushobozi budasanzwe sinzi ukuntu imana yaburemye nikaze ncecetse ubuzuka ari ukubabura amanota bapangiye sinzi n'ibyo byo byarabaye koko njyewe impamvu ndi gutekereza uyu nguyu Iyane njyewe ndi hanze inshuro nyinshi na paterine hanze hanyuma Iyane niwe narangiza kuvuga ibyo Iyane yahise asimbuka araniga imbere y'abantu bose aranjwigiriza mbega byari bibaye fayiti akatogo muri saro ibyari inama biba ugukiza abantu bagiye kukwicana Iyane yanize nakubaza igicucu we njyewe ntukamenyere Regaya ni n'umwana wo muri urwo rugo nge subwo mfite ijambo genda umukozi wabo nge nakwica ubwo ushatse kuvuga iki uyu karisa umugabo wawe se n'uri kuvuga ngo ngewe ibyo mbizi ni nge munshinzwe kumurera se kare wowe se wowe uhembwa ngo umurerera nyine titameka uyu nababwiye katakira umukozi muri urwo rugo ibyo nago dushaka kubyumva mama ibyo ntubivuge twe ndushaka kubyumva birashoboka ko iduruka se ruryamana na petit frère kuri iyo nshuro none yaravuze ngo petit frère avuga paterne ubundi bamwita umusasi nge numenyere gumana n'umusazi wawe yavuze atyo nyina itaraka Iye ni mujinyori wa mwishi ibana muri ako kanya Iva na papa bari bafashe Iyane njewe mama ariwe wanyegeriye arimo kumpanagura mu maso arimo kumosa nawe iyo fotora yumvaho mu rugo abandi baraho bari ku ruhande bacecetse nka mama nusura nyina ukuri abakozi nawe yaracecetse ubona arimo kopserifa nge narabuvuze birarutwa nuko bagiriye fight kuko habuze gato nari ngiye guseba Ibi ngibi byabyo ntacyo birarangira gutya. Ubwo rero nagomba gutekereza nkatera imibare cyo gukora kugira ngo nze kudefanda ibyo navuze ko yena ari we wababizi. Erega nshutuneze amatwi. Nawe muri byibazango kukindi gwemo gushaka kubyegeka byose kuri yena. None ikibazo cya papa se ko yarabashije ngo nuwuhe mukobwa waje agasambana na paterine kandi barambwiye ngo nzamurinde ntazagire umukobwa usambana na paterine. Ubwo se nuri kubigenzana. Samahirwe nagize kugira icyo gitekerezo cyo kuvuga Iyane ahubwo none se uri muri bazango kuki ndimo kuvuga Iyane kandi Iyane ari umuhungu
tuzana ko kutira wagicucuwe papa abonye ya nishajije no kwahisa mubwira Iva naye sabwira Ian ngo ari kwatusha niba bakubeshyera kukirimo gupanika se buretse mu byo bavuga niba uzi ko nta kibazo ufite urimo urashyuha mu biki nuko bamutujishije mbega ibyo rero nanjye ne nabonye mu gitekerezo Ian yongera gushaka gusimbukira nka nkubite mama aritambika kandi agukubita papa nuko yari mu kubwira Ian nabi abona yigize nk'inkungusi Iva aramubwira ngo tuza ariko tuza urapanika mu biki kuri ko kuri bumenyekane nabonye igisubizo n'akazi ke Yishajije niwe ngiye kubishyiraho n'umwana wabo ntago bamwirukana ariko dorka reka nkubase kuki ushaka kumenyera abantu kuki se uvuga ko Ian ari ubizi Ian ni umuzamu wese cyangwa Iva nawe yatangiye kuvugira umuvandimwe we rero nawe arimo kundeba nabi dorka si tubwire kiravuba papa ngiye nkuko nari nabivuze navuze ko giye nabizi neza ariko ngiye uko mbikeka paterine naha najya ajya ngiye tutari kumwe ariko uratuzengurutse mu kigo dufite ibintu byinshi byo gukora Turaguma hano twizenguruka uvuga Iva nuko yanciye mu ishamba Nge hari umukobwa ugeze hano ngo niba ari ngama Amanda Amanda eh ngamanda ageze hano bakajya mu cyumba kwa bro kwa Ian hanyuma Ian nawe ageze agafata paterine sinzi ibyo bakorera hejuru ngeye iyo mbonye gutyo bameze gutyo ari kumwe n'abavandimwe ngeye njya ku ruhande kuko mbona uriya mukobwa Amanda nyina adashaka ko mbegera Umva oya nari nkubisaba abazo nshuti neza mutwe uzi ko Ian nawe yahisomera nk'umugabo mwe gikoma cy'umwana cyangwa umuntu mwe gikoma cy'umurwayi bimwe yisazaga ngarankubite yibuza hahera kuko kubura ya mukobwa yari yaje ari mu rugo Amanda ubundi byakabaye banganga ababyeyi be ntibabyemera ko ari nk'udukobwa bigana cyangwa biganye twazaho ngaho bitewe n'ibyo bya paterine nge rero nanjye nari naramenye amakuru yose ngo ikintu cya mbere ni amakuru nabivuze gutyo ndimo kwisobanura ndetse n'amarira yenda kuza nibwo bavuga ngo ujye witondera umukobwa urije ngo cyangwa umugabo urimo guseka ngo muri bose arya abarimo indyarya mama yise hindukira areba Yene Ian ngo nguki Ian uratekereza cyangwa nagutekereza ufite ubwenge gukora neza stupid papa niwe ahita yitambikamo nawe akomerezaho ahita amwegera papa yarahindukiye sinzi ukuntu umuntu yikaragaga gukubita urushyi rw'inyuma ntagukubite mu kiganza gukubita inyuma y'ikiganza ni rwo rushyi Ian yariye mu mutima ndavuga ni ko mu musosi wanigaga mu bikere gari yanize iyo batantabara iyo batabaho ngo bari gusanga yandangije papa ahita amubaza ugiye gusobanura icyo umukobwa aza gukora mu rugo rwanjye Ian yaracecetse yari kubona icyo gusubiza se Ian ahita yindukira ariko doruka Amanda igihe yazaga hano njye nigeze mpamagara paterine ngo mbashyira ahantu hamwe mu cyumba kimwe ndamubwira ngo njye navuze ko ntabizi nuko nasubije navuze ko nkeka kuko sindabibona nicyo gisubizo gye natanze Aiwe, mu maso nari niyumanganije niriza ariko umutima wanjye wari ufite ubwoba uvuga ngo nkubu babivumbuye Ian ese umuntu ufite ubwenge buzima uzi ko nanjye nabonye amakuru naganira na mama Nusra akambwira ngo hari umukobwa waje hano ngo wa mukobwa yaje hano sinabyizera naho uburyo uwo mukobwa asanzwe zano inshuro nyinshi tudahari ese reka nkubaze uribuka ibyo wakoreye umuvandimwe wawe urabyibuka kuki nta rukundo mugirira umuvandimwe wawe ntibuka ibyo uriya mukobwa yamukose Mama nagaragaruka kuva wa munsi wabimbujije nejo gusa ayiwe kugira ngo uriya niyisobanure yikanze yakandagiye nyine kuyakandagira kanyerera mu masi Iva rero nawe niwe ngiye kujya mu ruhande rwe kuko Ian yaramaze gusobanura ko ajya haza umukobwa warera ikirego ikibazo cyari kuri Ian gusa ngiye cyari cyamvuyeho tayari banza umbwire yaje hano gukora iki niki kimugenzi wa Amandara Ian yagomba gutuza bimwe yikazaga ngo yanika twese rero bahise badusohora abandi abantu bo ku ruhande basigaye ubwabo gusa hasigaye famiye na mama Unusura baramusohoye ubwo njye ninjiye mu nzu mu cyumba cyanjye numvaga mu mutwe wanjye ngomba kubanza nkaruhuka nkaniruhutse nkashima Imana urugi rwanjye n'urwapa byararebanaga nitegereje cyane ku muryango wa pa numvaga mukumbuye cyane nkamutekerezaho nanjye mu mutima niribazaga se ibi ni ibiki koko kuki numva nshaka kumubona cyane nk'umuntu waburanye n'umukunzi we sinashaka kumubona by'umuntu ndera nashaka kumubona nka sheri Doruka sarakomeza kutubwira nshuti neza amatwi twasize rero Ian barimo kumusomera cyane bamusomera banambwira ibyo byo kwisaza twagiye kuryama ubwo rero pa ntiyongeye kumvugisha ibyo rero byaramvunaga cyane bikambabaza nagerageza gukoresha iyo bwabaganga mbere namushimisha cyane ariko reka ibyo niyo bishakaga we yabaga ari hafi y'igipupe cye cya gipupe namuhaye dishi ibyo rero disi ibyo byaranshimishaga kubona pfumba icyo gipupe gipupe cy'ibyo kinini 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 umutwe kanjya cyane nkibaza se paterine yaranyibagiwe pa nta kinkunda kuki saba yigunze cyane kuki sasigaye agira imijinya myinshi
Kuki saba afishe afashira nunuse gusa. Nta kindi kintu ubona ashaka mu buzima. Ibyo rero byatangiye nyine ise yamugaruraga amukuye ngo muri abo bapfumu niba ari abapfumu simbisi. Reka nta makuru nakuye kuri honete, nge nta makuru afatika nzi. Ikibazo nibazaga kuki se bamujyanayo akagaruka byarasubira uduhi ahubwo ukabona se ntacyo bivugaho kandi akagaruka atakize ahubwo ubona yashengabaye cyane afi imeze nk'umuntu ufite agahinda kenshi cyane. Shuti neza amatwi. Ubwo rero guhera ubwo Ian nanjye muri urwo rugo twari nk'abanzi nk'imbeba n'injangwe kumwe umuntu agucaho ukabona arimo araguhekenyera amenyo nko muri koridor cyangwa kumumanutse kuri esikariye ukamubisanga abanza aceho kandi muba mu nzu imwe. Ahubwo yageragezaga kumvisha buri muntu wese wo muri iyo nzu kari njye nkora ibyo bitutsi nyine ibyo ababyeyi babujije nkaba ari njye mbikorana na Paterine ngo ritwe tubigurutse ngo bigatumbagira. Ariko rero nta n'umwe wigeze amwizera bitewe n'uko kuba yarazanye uwo ako gakobwa ngo namande ka kiyemeze ka Kamisi Maneke kari agashirika ka Petit Frere we akaba kazana. Ubwo rero ntabwo gisobanuro yari kuba afite gifatika. Igihe twanyuzeho muri esikare munara yakinyamayo mpita mpagara nanjye ndimyoza ndamubwira ndabizi ko uryamana na Honete nukomeza kunyisazaho nzabwira abantu bose kuryamana na Honete. Ndanabizi wa mukobwa ko cyagiye yaje mukajyana mu cyumba cyawe mukaryamana. Ndabizi neza kuryamana na Honete kandi umuryamana n'umuvandimwe wawe nawe Ivan nawe bakaryamana. Ndanabizi ko uwari umukunzi wa Paterine azana mukaryamana uriya ngo na Amanda. Nzabivuga byose nukomeza kunyisazaho. Ibyo rero nari meze nk'umukubisa hababasa yahise aziba ntiyongeye kujya mbwira nabi cyangwa ngo nyumunyure washaka kuntera igitugu ahubwo yarasigaye ntinye. Nshuti neza amatwi Ian yahise ancikaho gutyo. Ubuzima bwo muri icyo gipangu rero ayiwe mu buryo butunguranye ndavuga ibijyanye n'imitungo n'ububoshi bwabo bwatangiye kuzamuka mu buryo budasanzwe nkabona asezanye nk'ibintu nk'amateleviziyo yose barayafunguye bazanye andi mashyi bindi binini cyane n'intebe bakazikuramo bakaze ngo bakazitanga bakazana izindi nziza cyane ukabona basize amarangi mu nzu abandi bakozi b'amajaride ukabona haje abandi mbega ukabona rwa rujya n'uruza rw'abashoferi bazana amamodoka n'ibintu nk'ibyo mbega ukabona n'urugo rukise ibintu byose rero bya papa byatangiye gusubira ku murongo. Business ngo zose ngo barazibungiye barazibohora na mama wabo ngo byamwe mabuye y'agaciro ngo ajya gucukuza hanze nuko nyine naye ni nawe asubira mu kazi ke Iva warika mugimari zeze muri amakontineri ngo bari bazibujije kwinjira wabonaga ngo nta kazi afite nyine. Mwibuka se mu gice cya kabiri ko twagishoje ibintu byabaye urudube abatarumvisha ibyo bice gisubire wumva ibice byabanje inkuru zacu zibamo ibintu byinshi cyane kandi byose by'ubwenge by'uruhererekane ni inkuru nyine ziba zanditse mu buryo bugezweho ntabwo ari byo ngo turabona umugore oya. Mwibuka se igihe Ian aza akabwira se nyine ngo ibintu byose ngo babibujije kwinjira ngo amakontineri kandi ngo bihenze ngo byayobye kontineri ngo zigeze iyo bazikajya ahandi hantu kure ukazazikurikirana hari n'izo biba nyine bakazibirenga iyo ngiyo mu nyanja wasanga nk'aho ziri ukabona ni nk'ibibiriti ku byambo uzareba amafoto yo ku byambo ubona kontineri ukagira ngo ni ibibiriti biteretse hejuru y'ibindi none iriya niba ari imitungo y'abantu se mujye mwitonda nshuti neza amatwi hari abantu bagafashe abandi bakoze ukabona baragarutse mbega twari tuhuzuye buri wese ukabona hagaze nk'uko byari bimeze mbere ndetse hari n'abandi bashya nk'abashoferi bazana ibintu ukabona barayarahindaguritse nyine muri make ubuzima bwarakomeje dutangira kwibagirwa ibyabaye. Icyo ari cyo babaje rero kurushaho disi pa Paterine nta muntu n'umwe bari bakivugana wabonaga yigunze cyane ukamubonana n'igipupe gusa umwanya munini akaryama ukabona arasa nk'uwananutse ukabona arizingazinze mbega bamuri mu maso ukabona ni umuntu udafite ibyishimo umeze nk'ufite agahinda kenshi cyane. Ntabwo uyu nguyu rero yari ameze nka Paterine cya gihe wagiraga akakuvugisha nk'ikintu ukabona ni nk'umuntu muzima cyangwa bahagaze ukabona ni umutipe w'ibogari bashyira nko ku itangazo ku cyapa mu mujyi yamamaza nk'ikintu cyiza gikurura abantu reka da. Nikanze rero muri urwo rugo ntangiye kuhaburira amahoro nk'ibihe bya nyuma nkumva ntacyashaka no kuba nahaba kuko narebaga Paterine nkagira agahinda nanjye nararyaga nkumva ntibimanuka. Ariko nanone rero hari ikibazo nibazaga ubu se byaje bite papa uyu bosi amigo yamenye ate ko Paterine aryamana n'umukobwa ko cyajya abivuga kubona ari ibintu bimurimo azi neza nkongera nkibaza kuki Paterine batemera ko yaryamana n'umukobwa. Ibyo wenda byo nabyitaga ko ari umuco nta rugo rwakemera ko umwana wabo aryamana n'umukobwa atarasezerana ariko numvaga ibyo bibazo ngiyewe harimo urujisho nkumva nanakegera mama wa pa nkabimubasa ariko se nabiherahe se ntigiriye ubwoba
bunaje se kubaza ngo mama ngo kuki paterine ngatemerewe kuryamana n'umukobwa aba naramusezeranije se ne nko bamwe bavuga ngo ziba nyine nkaziba nkabyimenyera mu mutwe nkabyigumanira umunsi umwe ninjoro narindyamye umutima urambwira ariko wagiye ukagerageza ukaganira na paterine wamara kuganira nawe ugahitureka akazi ukanigendera ukamusezerera mbega kwa muhaye inshuti aba yifitiye kiriya gipupe azajya kikwibukira nk'uko aramubwiye ngo nuramuka wigendeye hazasigarana igipupe n'ubundi ndabona ari igipupe yifitiye yanunusi ikindi nabonaga nta kazi nyifite none narasotse ndagenda mfungura umuryango nsanga urafunguye urarangaye byari ninjoro ntiwegetse umbeka mu gicuku cyane abantu bose baryamye hamwe ubushobora kubyuka ninjoro ugiye nko kwihagarika nyine mu nzu hatuje ari nk'inzu nini ngeze mu cyumba cya paterne sanga paterine nta urimo imbere icyumba kirarangaye kiramumagaye aribajije ubusi yagiye mugihe ariko nashatse kujya hanze numva muri toilette amazi arimo arameneka muri dushe yo mu cyumba cye ngiye nsanga yicaye hasi muri dushe amazi arimo arameneka ambonye ahita yikanga yari yambaye akabokisa konyine paterine oya pa wigenda sibyo nahise mufata ukuboko yari ahagurutse ashaka guhita asoho agenda paterine ngiye kureka akazi ndashaka kugenda nkazajya iwacu mbabarire nananiwe kukuba hafi no kukurinda nanjye ndabizi ko mu byakubabaje nshobora kuba ndimo ngiye ko nari mubonye bitewe na emosiyo n'amarangamutima mugirira nari meze nk'umuntu urimo kubwira umuntu wumva ntacyo nitayeho niba atabyumva cyangwa abyumva emosiyo amarangamutima yanjye agiye kure mvugana nk'umuntu uri kuvugana n'umukunzi we hari ikibazo cyananiwe gukemuka avuga ati ndigendeye nkuviriye mu buzima mbega uko yaba ari kubivuga ndetse no kwihangana byari byananiye Dorukasa aragira ati nari ndimo kurira ibyo byose nabivugaga amarira arimo kumanuka yaragurutse navuze byinshi namuhobeye namwegamye ku gituza ndimo kumusezera we rero ntago yari arimo kunsubisa ahubwo kuko atansubizaga numvisha ahubwo ari njye musasi paterine nkubwiye ngo icyo gihe yaranyumvaga simbizi niba ataranyumvaga we yaracecetse gusa aramurekuye ndamusezera mufata ibiganza muri mu maso ndamubwira pa ejo rero nzareka akazi bye hano naje kubera wowe none nawe iyo nje numvugisha ibintu byose nkubwiye byinshi usigaye byanga none suka akazi kanjye urumva kaba kakiraka ko inshingano zinaniye ese impamvu ni iyihe kuki ntacyo kimbwira maze kumusobanurira ibintu byinshi yacecetse yegamye kuri ayo makaro yo muri dushe ni ibikaro binini cyane byiza bibengerana mbega ni ahantu ha kijyambere iwawe muri dushe mwahamara n'amasaha atanu muhaganirira nta kibazo bateramo n'ibintu bihumura nyine haba ari heza cyane maze kumusobanura ibyo byose nsohotse ngo nigendere ejo nzigendere intambwe ya mbere iya kabiri ahita mfata ukuboko ahita nkurura ndambwira mbabarira Dorukas ntugende none se wo kwandakariye utamvugisha ibintu byose ubyanga nyikanze ndimo guhigima ndimo kurira nare naramwibutse cyane rega nibutse ibihe byiza twagiranye DC bataramusubiza kuri aho ngaho isajya mujyana nyine akagaruka yarahindutse nimukumbuye bitewe n'uko nari nkumbuye kumva n'ijwi ry'ibyibuza mvugisha none yaramvugishije nari ndimo kurira mpigima rero nibwo namuhobeye cyane arongera avuga nk'abana noneho do ntuzagenda sibyo rata yarimo kunitesha mbega uko nabyumvaga Dorukas aragira ati nambwiye ngo sisa ntaho nzajya wowe nushaka ko nzahaguma tukishima nzahaguma kubera wowe tuzagume hano cyangwa tuzijyanire iwanyu ambwira gutyo hano ngewe ndabanga bose ndabanga hano mu rugo wowe gusa tuzijyanire iwanyu cutu neza amatwi amagambo ya paterne yatumye disi nkomeza kurira Dorukas aratubwira umuntu yakakubwiye ibintu ukumva biguteye agahinda cyane ariko byari bwakubaho nshutu neza amatwi ukarira ayewe jya witonda amagambo yambwiraga numvaga iyo mba mfite ubushobozi koko namukura muri urwo rugo nkamujyana tukigira kure nkajya kubana nawe gutyo ukameze mwakomeza nkamwitaho byibuze akazasubira ku murongo aho kugira ngo wese ajye amujyana agaruke byarasubira udubi akomana nubwo arwaye mu mutwe ibyo njye simbyitaho urukundo ariko uzi icyo ari cyo wowe nshuti uneza amatwi cyangwa wowe wijijisha ngiye Dorukas nakundaga pa cyane ariko ntacyo nitayeho ntacyo ngendeyeho ngo afite ikibazo cyo mu mutwe uzi ko namukundaga simbone n'ibyo bibazo byo ngo ni umusazi byo bari umuntu bakuru we bivugisha ivanaya ni bimpanga nshuti uneza amatwi uwo munsi sinkubeshye twarongeye turabigurutsa mu gihe twari turyamye rero muri icyo gicuku nyine same night muri iryo joro ngiye kumva numva umuntu marakomanga muri icyo gicuku gake nk'ukomanga nk'uyibiramo
nk'umuntu ujijisha. Ari kandi ndavuga mane ibi nibiki? Mu maso hapa naho nabonye ahise habuka mbega. Nk'umugabo umugore wasanganye n'undi muntu nk'ihabara ry'imbeka ukuntu abamesi. Pa ntigeze afungura. Umuntu yakomeje gukomanga agakomanga ntiyarambirwa. Hari abantu batajya barambirwa iyo bafite icyo bashaka kugeraho. Ndakubwiza ukuri. Aha. Ubu niwe wakomanga agasinzi impamvu yakomangaga gutyo. Ntibaje sibi nibikira. Naravuze rero ntera imibare. Ubu kiri bukurikireho. Nibakomeza gukomanga gutya. Birarangira bagiye mu cyumba cyanjye bajye kumpamagara kugira ngo nze mubahamagarire wenda hari icyo bashaka kumubwira cyangwa hari ikibaye hanze. Ubwo iryo joro nari mfumbatanye na pa mu gitanda cye tumaze kubigurutsa. Umuntu ubwo yaje gukomanga nibajya ku cyumba cyanjye ngo nze mubyutse se bagasanga ntarimo. Si ubu bishyura ujye bagasanga nararanye nawe. Noneho nasobanura ibiki? Bajya bavuga rero ngo umujura ngo agera hagafatwa. Ngo iminsi ye ngibare wayibarira kugahera. Ayiwaya. Uri bwa titira ariko kumva buza uri gitira. Ukumva umubiri ntukigufasheho. Bafite ibipurakari binini. Nagiye ku gipurakari. Ahagaze cyo hasi. Shobora guterekamo nk'amakostime. Cyangwa ibindi myenda itazingwa. Nicaramo gutya. Nshatse gufunga. Nyuma ku kabati k'imyenda ntibyafunga. Hasigara akanya. Bitewe n'uko ndi munini. Ufite amataye nyine. Ntitubwiye se ngo ni nk'abashabe nk'uko. Ngo bavuga kera ngo aragenda risigaye. Maze nk'uri kuza. Ngo none ubu ngubu abantu baramutangarira. Siko Dorcas ameze se aba bashabe. Ni maze kwihisha Paterine nise mwemwereka ngo ajya gufungura. Nakubiswe n'inkuba narumiwe bitewe n'umuntu ari winjiye mu cyumba cya Paterine simubeshye naratunguwe. Yari ndese ko ari Onete yaraje hejuru nta kintu yambaye mu gituza yambaye ikariso yonyine. Simubeshye akantu k'agastring ngo ni gintuso inyuma hejuru yakinye akantu kameze nk'agapapiye mushwari. Pagifungura. Onete yisajugunya kakantu yari yizengurukijeho asigana ku kakariso konyine k'amafuti atangira gusoma arigata Paterine ashaka kumurya iminwa. Naratunguwe iki gihe nagize iseseme nuvuga navosuka ngo muri ako kabati nkamukubita Onete ikiba tukarwanira muri icyo cyumba. Ibyo ngibyo Paterine we ntago yamwitakirizaga ahubwo yari arimo ameze nk'uri gutitira ari kurebaho nihishe. Ubwo ngubwo rero Onete agongera akamugarura umutwe ashakisha iminwa ye mbona n'akaboko ke kamanutse hasi ashaka kugira ngo amukorakore. Ngiye kubona mbona Onete aricaye arashaka kugira ngo atangire amusomagure hasi nka bimwe byo mu mafilimi. Ibyo sinabikubwira nshuti neza amatwi nawe urabizi uko babigenza ngo abazungu ngo barasomagurana ahantu hose. Mbega umukobwa ese ibi n'ibitererano kuri we aho bimubamo arya urusenda rwinshi agapiripiri. Uyu mukobwa asonze mu yihefu. Ubu se bariya bose babikurikirana bamusunikira iyi modoka ye nta mbaraga bagira cyangwa niwe udahaga. Njye narumiwe naragenzi ndabona nibyo yitekerereza gusa. Mbega umukobwa mbega Onete njyewe iyo mbikurikiranye na pa wanjye ko biba bimpagije kuki we mba ndi kumubona ari kumwe na Iyani na Ivan n'aba mu majaride n'abashoferi bajya baza ha. Ibi ni ibiki? Uyu ni mukobwa nyabaki na keretse atari umukozi w'umuhungu wa hano wese ntawe utamunsi aryamana n'aba bavandimwe Iyani na Ivan. None na pa araza ninjoro akamukomangira akamufata ku ngufu bose yarabashoje. None arimo arashaka gusomagura pa wanjye hasi yapfukamye. Dore nibyo arimo umutima rero wagiye kuremita nibaza cyangwa ageza ninjoro akasanga yenda yasinziriye akabyikoresha. Kuki cya gihe se pa yamukubise ubona mufite umujinya mwinshi igihe yarankubise urushyi? Wenda pa hari ibintu bijya bimutesha umutwe aka gakobwa k'inshinzi kajya kamukorera ka Onete. Ko mbona aje hano yisanga yakomangaga nk'umuntu uzi ko isaha n'isaha ari bufungure ko yakomanze se ntarambirwe. Yewe Onete menye yewe simbisi akunda kubiko bitumbagira cyane. Pa rero yari yacecetse bitewe n'ibyo kaboneka kari katangiye kumukorera. Yerega ijwi rya pa ntagipfa kuvuga kuva se amugaruye ntagagipfa kuvuga yaramusunikaga gusa ahubwo akandi kari kumukurura kabigejeje mu kanwa. Nuvuga kari kwivugisha rero kaboneka. Yerega pa uri mwiza cyane urusha n'abavandimwe bawe urusha abakuru bawe kuba mwiza. Ngwino nkukore utuntu twiza ubu busazi bwawe bukire. Ngwino nkuvure ibisazi ngende bigurutsa neza kuruta do sibyo. Ngwino nge ndusha do kugira kubiryoshya ingi ibiryo nyine. Umukobwa yavugaga nk'udafite ubwenge buzima agakabutura k'imbere pa yari araranye yari arimo kukamukura. Nagize umujinya kwihangana biranga naravuze uyu mukobwa ngiye kumukubitira hano n'ubundi ntari busakuzi ntiyakira burise ubu buraya mbumukamuremo. Nanjye nari mfushye n'agacucu ka Onete nubwo kivugisha ibifaransa n'ibyongereza gusa mu mutwe ni zero.
rero nete yari yiregeje yigize umuntu ushaka kumwiteteshaho yo kubona umuntu parimo aramukurura amusunikira hasi. Onete ahita amusunikira hasi muyikubita hasi. Muri iryo joro bibera mu mazu wagukuraho igisenge ukarebera mu mazu yo mu gituye mushituniza amatwi. Aha ngo ijoro ngo ribaruba rirashye. Pa amaze kugasunikira hanze rero ahita afunga urugi. Kikubise hasi imbere y'urugi nshaka guseka. Ndavuga nti wenda nakangura abantu. Ariko ngiye guseka nibutse ko Onete bishoboka kuba ajyaza mu majoro. Aje kugira ngo abikurikirane kwa pa abyikorere. Nese ngira umujinya nafuha. Dorukase aratubwira. Mitambaza pa. Pa. Onete ajyaza hano. Ageze hano ninjoro mukabikora. Ibyo nabivugaga mbibwira pa mubona nk'ari umuntu muzima. Mbimubwira mfite umujinya mwinshi no gufuha. Yarandebye ntiyansubiza aracuceka. Yifite ikibazo cye cyo mu mutwe mwese murabizi. Yahise agenda yurira ku gitanda. Nahise mukura ndamugarura narakaye. Ah, iyaje rero uramuha. Simbibonye. Numusohoye hanze kubera ko wari uzi ko ndi hano. Sibyo. Ubwo rero akazi kanyu ngiye kukareka. Uzasigarane nawe. Nari mfite umujinya ngira ngo nsohoke njye kubanza kubaza Onete ibyo yari arimo. Nibyo bari gukorera umwana w'abandi. Nanabwiye pa ngo nzahita nigendera ngo niba aryamana na Onete. Pa, ntiyavuze ahubwo yaramfashe. Aramfata aramugundira. Kugira ngo singende atavuga. Njyewe yaje ndabyanga ndabyanga. Asanzwe sa naramuretse ntacyo mashaka gukorana nawe. Oya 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 do oya do oya. Urabeshya urabeshya pa. Nahise mpobera pa wanjye mbonye ko ari kunsobanura disi biri kumugora. Yifitiye ikibazo ndimo kumuvuna mu mutwe. Kuko nari bibonaga ko pa nkunda. Pa ntukabyemere kubikorana n'abandi. Please sibyo. Ntago nkunda ko wanci inyuma. Ayiwe, ibyo nawe mugaraga nitetesha, doruka saratubwira ati rwose ntacyo nitayeho, ndi kwibwira sheri wanjye. Wirwariye mu mutwe w'umusasi. Aho gusanze ndi muri ibyo nibyo wavuga ko mfite ikibazo cyo mu mutwe. Tuneze amatwi. Burya bari abarwaye mu mutwe ngo bari mu muhanda. Ngo baba babona isi yabo, ahubwo ngo baba baturi bakabona ari twe dufite ikibazo cyo mu mutwe. Niyo mpamvu ashobora kuba acokabona arabarebye arabasetsa akongera akabaseka akikomeresa. Yari ikirishi ngo yego. Ka gakobwa ni kari kamuteguye se. Numvaga nyine ya prank ya kokombure. Neza neza. Twarongeye tubikora bundi bushya. Nyuma nagiye mu cyumba cyanjye. Mu gitondo nk'ibisanzwe, pa ntiyigeze asohoka mu cyumba cye. Yewe, nahoraga ncungiye ku muryango we. Ubwo rero, mwubwiye ko urukundo rwo kumukunda aribwo narutangiye rero bundi bushya. Nyirizina, umutima wanjye, nari umuntu wo guhuzagurika cyane mu byo nabaga ni mu byose muri urwo rugo rw'abandi. Guhera uwo munsi, kugira ngo nakabonete katazajya kajyayo. Iryo joro naragendaga nkararana na pa, tukabikurikirana nka kabiri gatatu muri zahindukira twongere, byagurutse byageze purafo. Twabisoza nkaza nkajijisha nkaryama mu cyumba cyanjye bugacya ariho ndi. Mu gitondo tukigira nkaho tutaziranye. Abantu baho rero baravugaga ngo pa ntakinkunda yewe. Batazi ibyacu. Abandi bakavuga ngo ubundi se ngo ndacyamura iki mu rugo rw'umuntu ndacyakora iki ngo kuko pa atakinyishimira. Ntibamenye ko turi tubigurutse. Mama we yaravuze ngo nzagwa mu rugo rwo nk'umwana wabo. Ngo ndi umukobwa we. Ngo ntibazongere kuvuga ko ndi umukozi. N'uwabihingutsaga mama akabyumva. Uyu yabaga ari umukozi ahubwo batamwirukanye yabaga ari amahirwe afite. Nari imandwa. Onete rero sinzi icyo byaho byaturutse. Yatangiye kongera kunyanga neza neza bigaragara bye. Aranyanga. Onete hari n'igihe avuga ngo ngiye we ngo n'ubundi naturutse mu byaro ngo ndi umurozi kazi. Doruka saratubwira nshuti neza amatwi. Ngo kuki se mama ngo ahora aguha amafaranga ngo abaguce iki? Ngiye mama niba ari uko atabye n'umukobwa nyine mama wa pa. Yankundaga nk'uko akunda abana b'imbega. Akambwira ngo disi ngo uzakomeza wigumira aha. Abandi bakavuga ngo bizarangira ngo mbaye umugore w'umuhungu wabo. Rero sinzi uko byatangiye nanone ubuzima bwabo bwongeye kuba bugoye cyane burakakara. Muri urwo rugo ukabona bahungabanye nanone mu bijyanye n'imitungo. Impamvu Iva yerekeye aho kwiga. Yigaga ahantu hahinze cyane aragaruka. Iya ni nawe ugasanga ntiyagiye muri ako kazi. Akirwa mu rugo. Bizinesi zose ngo zigahagarara. Papa nawe yaraba yarabaye nk'uwavangiwe nyine muze bosi amigo nyirinsu. Ndetse nkumva hari nk'ibintu arimo kugurisha kuri telefone. Sinzi impamvu ise abantu bakire gutya mu gihe gito bahita baca mu bihe bigoye nk'uko. Ye buri wese amenye ibye. Ngo n'abajya batwara imodoka byiza ukabona disi nk'umugore araparitse nkarabanje ararira. Bakagiparika karira kongera akagenda ntumenye ikimurisa. Mama rero we yakoraga nyine akazi ka leta. Ubwo rero ibijyanye n'amafaranga ibijyanye n'iki niwe babibazaga. Ariko agakunda no gusenga cyane. Ubuzwa ngo kugira ngo Iva asubire kwiga arangize yarinze gufata inguzanyo muri banki. Reka nkubwire rero papa uwo munsi wa nyawe nyirizina rero ankore yacu igiye gutangiriramo disi. Papa yagarutse mu rugo agaruka afite umujinya ameze nk'ingwe yica cyangwa intare yica atontoma araduhamagara twese
twese twahuriye nanone muri saro yo hasi saro nini mu maso yabonaga nta guseka nta gushinyikabe na gato nta ninyinyi Dorcas Dorcas ushaka kumenyera mu bwonko bwanje ubona tungana wagicucuwe nigera hereho rero none ndavuga ati ndapfuye ngiye kukubaza ikibazo nigize kukubaza asubiramo ndaceceka ariko se papa Ivan mama yashatse kugira icyabaza niwe mbajije nta mikino mfite umba bari ntumvugire mu mugore we boss yari yarakaye mama bamucicikishije mu ijwi ryo hejuru mita nange ndatinya papa ariko nago ngiye ndamenya ikibazo uri kumbaza nabimubwiye ariko naciye bugufi cyane nawe urabyumva shutuneze amatwi ntabwo uri kumva ntabwo wibuka ikibazo nakubajije bwa mbere no kubwira ko ibijyanye n'iki ku buryo paterine ataryamana n'umukobwa ngo ngasamane n'umukobwa nta kintu nabikubwiyeho ntabwo ubyibuka nakubwiye gute ubwa mbere wisobanuye gute ntiwavuze ngo ni Amanda wa mukobwa Amanda herukano ngaho beshyira undi rero uba Amanda ntawe ari ubwo n'indi niba runde atari wowe ninde Amanda nakiri mu Rwanda yagiye muri Amerika ninde niba atari wowe mana yanjye nabonye none aho ngaho kubigikuraho bitoroshye ayiwe amaso yanjye yahise akubitana na Iyane Iyane nari nkaho yambwiye ati koma musosi ariko nasubise buri gihe ndababwira ngo n'uyu nguyu mukanga kubyumva Iyane yakubise umusumari kugira ngo nsindagirireho nyine nabona urwinyagamburiro kwinyarira ariko urabizi inshuti neza amatwi bitewe n'ubwoba ya minsi ngibariye ku ntoki kugageza ku gahera y'umujura nabonaga ariko ariyo minsi yanjye kari uwo nguwo bamfatishije noneho mpindukiye ndebye onete onete ahita nyimyoza onete yari yakandagiye n'akazi karanyimyoza mu biki onete asigaye yaranyigizeho cyane yaranyigizeho sicyori wagira ngo yarambwiye ati ibuka neza nahise nibuka kubona uburyohe bwanjye ubumbo yanjye ageza kuyirwanira ndetse akanayinyunguta nahise mbyibuka byose rya joro ni muryibuka ndavuga kuri pa wanjye igisubizo nari mise nkibona papa ngewe ariko ubwo ni nk'ikizamini mu mpaye ngiye pa nta kinyi yumvamo no mu cyumba cyo sinkikunda kuhagera ashize n'igihe adashaka no kumbona papa ngiye si mbizi rwose na mama narabimubwiye ko niba ngombwa nzigendera kubera ko akazi mbona kagabanutse arambwira ngo ngume hano nk'umwana wa hano nabanje gutegura inzira kugira ngo mbone uko nza gushyiramo iturufu nyine sha urakina narateguraga nk'inkuru z'uru mu rukundo mixing za crema inkuru z'ubwenge shutuneza mu twigiye ukakomenta ariko tukira aho ngaho wamugana unangi baranyibukije nk'uko nk'uko Dorcas uneta mwimyoje agahita yibuka cyagihe ari kurya bombo nange baranyibukije ubundi ubwo wanditsaga comment nubwo washyiraho imitima cyangwa utu emoji duko guseka cyangwa ugashyiraho like byagutwara iki byagutwara iki koko ubikoze shares niba udukunda cyane mu mabara yose nk'uko tugukunda tukagutegurira ibintu by'ubwenge utasanga ahandi byo byagutwara icyo ukayisharinga Facebook ukayisharinga muri group ya Facebook ukayisharinga he ugasharinga kuri group ya WhatsApp yindi ugasharinga ku bacuti bawe uziko bakunda inkuru byagutwara iki se iyi nkuru surumva ari igayike ari umuntu utayumva niho tugeraho kubigurutsa tukavuga mu yandi materimi tukivugira bombo nyine ngo yaryaga bombo honete yaryaga bombo nyine ubu se nabyo bukije Dorcas iya ni yandebye yiyemeye ndavuga ni wowe buretse shaho umuti wawe urashyushye uri kuzikura murabira ndaje nkuguha umwe ndaje ndakubita habahasa shutu neza amatwi mu gihe yene yari yanyigizeho cyane ari kuvugisha ibigambo imbere y'abantu bose nese mubasa iya ni nawe nkubaza ikibazo waryamanye nawe neti inshuro zingahe muri iyi nzu yamaye nka data nari mbivuze iya ni yakanuye amaso bimwe yari kumbwira ahita ceceka Iva nawe yahise yikanga Iva ntiyarazi ko bose babigurutse kwa onete mana yanjye sugira ngo ntibyaragatogo muri iyo saro wenda kwiyemye nge ntushyire muri ibyo byawe sobanura ibyawe uryamana na pa bisobanure neza sibwo onete nawe yari yishyize hejuru ababyeyi bashicitse bari kutwumva kugira ngo mumve igisubizo byari biwe agatogo muri iyo saro agatogo sura kasi cyangwa imvange onete nge ibi ngibi numvaga nta bivuga kuko ndabizi neza ndabizi ko ari nk'igisebe imbere ya mama na papa n'imbere ya mama nusura bose turabubaha mumbabarire kuko rero abantu bose ari nge byerekezaho kandi nge mfite amabanga mbizi ngiye kubivuga nimara kuvuga ibi nge ndahita mva muri uru rugo nigendera akazi nkareke karaba kananishye nariruhukije mbanza kuzengurutsa amaso kugira ngo ndebe ukuntu bari bwakira ibintu ngiye kuvuga bose nyuma mpita nkomeza rero maze kuba observer nyine kubareba mu maso ngiye ikintu ngiye kubabwira onete nubwo ari kwivugisha ibi nta muntu wo muri uru rugo batararyamana bose keretse papa ngiye naramwiboneye ari kumwe na bro Ivan bari inyuma y'ikigega namubonye ari kumwe na bro Yani bari hejuru muri bare ngiye naramwiboneye arimo gukomanga kwa paterine
ninjoro ariko umubwira ngazaje mu habinga ibintu byo ngo biraryoshye ngo kuruta ibyamanda ngo wagiye muri Amerika ari numunsi urabeshya Unete yarabuze hari igitira nawe ari kwisobanura gutyo. Ngiye ntago nigeze ndyamana nawe. Uriya munsi yarabyanse. Nari ninjiye mu cyumba cy'ariko Suko umuntu afata akishyira kuri prise akicomeka. Akifungura data. Unete yari yiraburije neza yivuyemo. Bivuze ngo agiye mu cyumba cy'ariko ugiye kumureba ngarabyanga. Iva yari yarakaye. Ahita yigira Unete ashaka kumunika. Nawe yarafushye Iva nari mbibonye. Unete sinzi uko yabahaga. Wandayawe. Washe tuguryamana nawe arabyanga. Iva rero yaramushyize ku karubanda neza neza na utari yumvisha ibyo Unete yarashatse kuvuga. Kuko babigurutse babaza buri wese ibyo avuze n'icyo ashatse kuvuga. Buriya Ian Iva yibutse ko wenda nabwe ari we yamusanze mu cyumba. Ntawamenye. Iva oyawe yarata nakona nibeshye nanibeshye doruka sarabeshya sinigeze njya no mu cyumba cye. Nta nubwo nigeze nanabitekereza. Ha, wowe ndakuzi wabikora. Warabikoze wowe winabeshye. Ariko ubu ibyo ari kuvuga murimo murabyumva. Navuze ngo ntiyagiyeyo. Ngo aramwangira basajya hakana papa rero wera atangiye guha ikinyamenyo boss yamigo nyine nyirigipango wari bwabo n'umukozi birukanye ninjoro nshuti neza amatwi iryo joro Unete bamwirukanye mwijoro nta no kumubwira ngo iki ngo bamara amuhagarikiye ngo ufate ibyo byose itusohoka amunagira itike Unete yararize arapfuka amasaba imbabazi ariko baramwirukanye yewe rero nagiye musanga hanze aho yari inyuma ya portail Unete gembabarira n'ubundi wari waranyiraseho gye narebaga akazi kanje kandi narakubonye winjirayo Unete gye sindi umwanzi wawe ndabizwe n'amafaranga ufite amafaranga yawe yose yowe yaguhaye kugura imyenda n'amastyle ukaryoshye kugura n'amatelefone ahenze afamiye yawe ngo ni wowe ngibireba ndabizi ko wari ufite ikibazo utaranahembwa akira y'amafaranga nakanze akanyenyeri mereza amafaranga kuko gye amafaranga yangire ebana aratsindagiye nakayabone kasimbuka kuko amafaranga menshi nkoresha gyewe nyahabwa na mama wa Paterine arankunda cyane anyira amafaranga nkayabika rero andi nkabura n'icyo nyamaza nkayabika amafite amafaranga menshi wowe ugende ushaka ahantu hari harama amarojima ujye kurarayo ujye muri guest house ejo uzashakisha kandi kazi nukabura ayo mafaranga nguhaye kuri momo washaka n'igishoro ukajya no mu isoko ugatangira ubuzima guhaye menshi azagufasha pe sinkubeshye uri umukobwa gutekereza ayo mafaranga ntiyabura kugufasha Unete arebye amafaranga amuhereje kuri telefone yarabaye nk'umusazi nta nubwo ari n'umushahara we w'amezi ane sinkubeshye cyangwa atanu yari yishimye cyane yaragiye ubwo rero igitondo cyakurikiyeho rero papa yafashe Paterine afata pa nta n'ikinavuganye n'abantu bose ahita amwuriza mu modoka ye pa ari guhangana ariko wapi isi yari yarakaye uzi ko mu gusohoka isi yanakubitaga pa yari yabyanze isi agakubita ngiye narasohotse kugira ngo njye hanze ya portail ndi kurira nari ntegereje rero kugira ngo imodoka ya papa nisohoka Nanjye mbe mfite utuntu tw'ingenzi ndi nyuma ya portail. Umutima wanjye arambwiraga ngo muri uru rugo hari ikintu kitameze neza kitagenda. Ndetse naragiye mu gihe bari guhangana bari kugira. Nahise nafashe moto. Nayibwiye ngo uhagarara kuko hari mahirwe nabonye muri ibyo bipangu nyine aho dutuye. Kwa bosi. Haca mu moto rimwe na rimwe. Nari nayibonye ihagarika hirya ngo buretse ndaje nk'umugenzi. Ngaraguha kwishyura neza. Kandi ngomba kumenya ibijya mbere. Kuki buruko ndyamanye na pa? Iyi famiye ihura n'ibibazo by'imitungo kuki isi se ahita yirukankira kumujyana hawe mujyana muri ako kanya imoto yari ihagaze hirya imodoka yaciyeho barayifungurira mbuna pa bamuziritse mu modoka bamuryamishe mu ntebe y'inyuma bamuboshye n'umuntu bawuziritse ngo ataza gusakuza nise mbwira mu moto nayo ihagaritse hirya ndamurabura ngankurikira iyo modoka mu ibanga kuko portail bari bayifunze. Shuti neza amatwi inkuru siri kukuryohera kuko tugiye kwigeza ku musozi tugatangira izindi. Nkomeza kugushimira uwo twatangiranye. Inkuru dushatse yaba ndende cyane ariko ubona ko tuguha ibice birebire cyane byavamo inkuru z'abandi nk'inyi. Sinkubeshye. Rero tuba tugira ngo ntiturambirane uyumve tugutangirire n'indi. Hano ni mu nzu y'ibitabo. Izi nkuru zacu ni ubununusi niba mbeshye. Muri comment ujye ubimbwira hano kuri YouTube abageze kuri WhatsApp rekana ko nkomeze nkubwire kuko twese dufite amatsiko yo kumenya ibanga riri hagati y'uyu papa uwe iki gipangu ngo ni boss amigo n'uyu muhungu we pa Paterine uke se mujyane ubu se doruka se kagiye kubakurikirana iyi moto nicyo bizatuma tumenya ibijya mberera uyu papa se wa pa si boss si sebuja wa doruka se ubu se doruka se mujyane amaze gukurikirana ibitamureba cyangwa yitahire Dorukasi si ubwo zabivamo iyi fayiti itamureba
ko yarafite amafaranga se afite amafaranga menshi kuri telefone yakigende akajya gukora business cyangwa akurikirana urukundo aruharanire hanyuma se ubuse Dorcas najya muri abo bapfumu bagahita bamuvumbura kariwe wateje ibibazo bakamufata ibisazi bikaba rewe bigarukira cyangwa gahura n'ibibazo agapfirayo reka turebe ndagutumiye muri finale tuzagarukana igice cy'anyuma dutangira indi nkuru n'ibisanzwe none dutinzamo ni vibes igeretse jurizinde iki ni mwibutsa ko niba dusimbutse umunsi tuta Prudence kuri ishene hari inkuru nyinshi kandi zose z'ubwenge tuba twarafashe umwanya ni nko muri library ntago ugiye ngo ubone gitabo igice gikurikiraho utatangira ikindi gitabo ngo wisomere uri umuntu ukunda gusoma urya nk'injiji bayihisha mu bitabo mu bintu byanditse nk'ibi byubareka bari abakunda byacitse ngo hahiye bakurikira biriye nawe ukunda iby'ubwenge byo gukurikira inkuru z'inkwizi zidatuma urambirwa ukikora n'ibindi ugatera imbere kweri mu byirimo byose aho twareye mu gice cya mbere niba utaracyumvishwe uhumva cyangwa niba utayibuka neza uko twatangiye inkuru wajye ukumva mu gice cya mbere uko twatangiye bimesi ese Dorcas azahangana nabyo bite kugeza hariya twabonye kari agace gatoya aho inkuru izasoreza inkuru itumbagira wibuke ko kandi Dorcas kuri ubu pozisiyo bamushyizemo ntago ari umukosi ni nk'iy'umwana mu rugo nyina aramukunda cyane nyina wa pa azahaba umukazana se cyangwa ese muri cyaroho byifashe bite ko tutagarutse muri finale tuzakoreyo gato kwa wa musaza muzega kwande na nyira na mama nyira nzamurere kimana yamumpereye murabibuka se niba utarabazi uzumve mu gice cya mbere nabo bageranye amateka menshi na Dorcas kweri wanasubira uko cyumverega igitabo cyiza kiryo gisubiye mu buryo uragisoma nka gatatu ntibwo uryoherwa n'igitabo usubiyemo inkuru twarangije ntakose ubukose uburi kugira ibihe byiza kweri rero muri finale ngi ndizera ko tuzamenya byinshi kandi tuzaryoherwa cyane kweri inkuru zacu zirangira batubwira ngo kukirangiye irarangiye nyine dutangira indi sha twahora muri ibyo se ngi cyo nshaka kumenya iyi moto Dorcas yuriye akurikirana uyu mugabo ntibiri mu mukoreho urukundo ni nk'ibisazi koko gusa ngo urukundo rwishakira inzira gusa nange paharaho bigeza disa kugenda kundiza bitewe n'ubuzima atitiyemo ahubwo abi dunia rero abisi bamuteshe ubike ko nge ndi Crema ahane mu nkuru z'urukundo wa mix ubike kandi ko dukundana mu mabara yose ukomeze ugubwe neza uri hose imvura y'umugisha yuhira ibyawe ukuboko kw'Imana ayiwe kukugendagendeho hejuru protection idasanzwe divine yego uhumurirwa neza sweet aroma ndakunda cyane rero love you so much peace and love peace out.